uretse gatoya ntabwo ari abahanzi bagiye bagiye muri kampeni hari abo mukari umuntu akomeye dufite poste hano turamaze none se ko banditse ngo abahanzi batuye karumuna neri ngo batuye karumuna bushari yatuye mu karumuna nuko rero nk'uko na neri ngo ntahatuye na bushari ntahatuye ndi kuvuga rero nk'umuntu utahatuye kandi nawe bakagombye kuba barahamagaye uri kumva ariko ko mba numva mushaka gufata perezida mukamugira uwanyu umwenyine mwana shumi ko numva mushaka kuzafata umuzaza uwanyu umwenyine ndabona ngiye gukizwa kugira ngo tujye tugenda mu murongo uko musetsa umva nkubwire baragira bati perezida inka ye ihagaze miliyoni 15 urumva ikibazo nta nubwo kikiri uko abantu bagiye kugabirwa abantu barimo barabibara mu mufungo ariko amafaranga azaduteranya uri murumva reka mbabwize ukuri bwiza nk'uko atuye karumuna ni umuturage uhamaze imyaka n'imyaniko rwose pe butera yari kuba nawe yaramuhamagaye nk'uko yari abifite mu nshingano zo guhamagara abandi bantu uri kumva nawe akamuhamagara akamujyana mu bandi kuba rero ataramuhamagaye kuko ntabwo bwiza ari kurota igihe bari bugendere ntiyari kurota kuko ni noresi wabisabye urumva iyo usabye ikintu ni nawe porotokoli icaho ni wowe porotokoli inyuraho uri kumva ni wowe porotokoli inyuraho nimba ni wowe ushinzwe guhamagara nk'uko wahamagaye ba runaka nk'uko wa ariko mbabare mwongere musunikire iyo foto nayibuze pe ndimo ndavuga ifoto ntari kuyireba oke ifoto ngo iyinyiguyeho uri kumva nguyu Neri Ngabo nguyu Tom Cruise n'umudamu we mwiza cyane Medisa ariko noneho mbonye Medisa ari muri Kina Music hari na murumuna wa hari n'uvukana na Kre muriho uriya we sinshaka kumuvuga nawe nshaka ntabwo ari bujye mu bintu byanjye ibyo byo nabirahiye biraza kugorana umva nkubwire aba bantu bose bagiyeyo ni ukuvuga ngo nta nubwo ari reka wenda tuvuge ngo wenda nk'uko nari natangiye mbivuga ngo Butera yasabye nk'umuryango we aravuga ati wenda njye nk'umuryango wanjye tuzaza gusura perezida wacu kuko turi abaturanyi be sibyo aba bantu bose bari muri iriya foto ntabwo ari abanyamuryango be bose wenda ngo tuvuge ngo byagendeye ku muryango oya kandi mu kwandika posti banditse ngo abahanzi batuye mu karumuna ariko bro niba ubifate nk'aho wagira ngo nta matiku tuje gushoza turi kugana kandi ni ukuri nk'uko itsinda muri make burete gato nta n'amatiku turi gushoza ibyiza biza mukabivuga n'ibibi niyo bije nabyo mujye mubivuga kubera iki bwiza we wenda abantu baturusha hariho abantu nabonye b'inyoza hano ngo bazi ukuntu ngo porotokole ngo ntabwo muzi ukuntu ngo porotokole igendwa kemini uzi udusobanurire wenda we wabiturusha niba wabivuze oya masikini mana naba ngiye kumubeshyera ariko yari ariho mu bantu bari kubishyushya nashyuhire hirya oya hari igihe mani bano baniga baba bashona mani rega jihadi rega nkubwize ukuri ntukabure twe twirirwa ku muhanda ubone ngo twatumiwe mu biryo ngo tujye kwirira umuceri ugire ngo aba bapeti ntabwo bazi ukuntu muri perezidanse batumira mani jya wemera ko hari ikintu umuntu akurusha nimba abangaba bazi uburyo porotokole yo kwa perezida igenda se bakaba bazi uburyo iyo bagutumiye ngo utatumira undi ukuntu utahamagara mani mujye muza arata muturabure mutubwire ati bigenda gutya na gutya urimo urumva ngewe umuntu wa danje wantumiye ariko reka numva umuntu wa danje wantumiye ninde mana nugera kuri kese yo mu karumuna ndaza kuko ndumva utangiye woya jihadi ndi kugira ngo nkumvishe abantu hano b'intyoza bamenyereye ibintu byo muri perezidansi ukuntu bamenyereye nyine porotokole yo muri perezidansi ukuntu igenda none se nta kuntu wamfasha izo ntyoza ukaba uziteretse ku ruhande niwe winjira mu kibazo cyo mu karumuna abantu batangiye kuza gutanga ibitekerezo ngiye mu mpamagare kuko ndumva meze nk'umuntu watakaye ndi mu ntyoza ndi muri porotokole njyewe se hari umuntu uri gushwana nawe hari umuntu uri gushwana nawe hano turimo turaganira kandi ariko icyo kiganiro mpaka icyo kiganiro ni mugenzi w'imana none se twaje mu biganiro mpaka nta nubwo ariko twaje ahangaha gushwana no kugira ngo turaburiza no kutaraburizanya
none se hari umuntu turi kuraburiza none uri washyizeho hano hejuru ngo abahanzi batuye mu Karumuna unzaniye protocole muri presidence unzaniye imboza ndimo ndakubwi jihad niba utagiye kuri niba utigeze uyu munsi ujya kuri Twitter ngo urebe ukuntu byatangiye ari Godfather uri gupostinga mbabara ubyihoreye ucecekere cyangwa usubira inyuma ugende urebe kuri tweet ya Godfather urebe ibyo bamusubije sibyo reka nje kureba genda ubanze urebe genda ubanze urebe urimo urumva nimba ubuntu yarapostinze abandi bazamubwira ngo wowe ngo banza ngo uko ngutaratumirwa ngo wowe ngo ntago ubizi ngo ibyo gutumirwa ngo muri ngo bazanamo ibintu bya protocole nyinshi cyane urimo urumva bazanamo ibintu bya protocole nyinshi cyane ariko twagombaga kwibaza ese kubera iki nkundi mwana nkundi muhanzi nk'umuhanzi kazi nawe utuye mu Karumuna we tutamubonye kubera iki watarimo wenda baza bagashyiraho umucyo bakavuga ati rero mw'abantu mwe urabona natwe kuba twarasabye yuko tugomba kujya gusura cyangwa gutaramana n'umusaza mu nka ziwe nago nzi ukuntu mu nka ziwe bahita gute mu mukumbi we ntago mbizi ukuntu babivuga uri kumva twari dufite umubare ntarengwa ariko muri uwo mubare ntarengwa nanjye ngongera nkibaza ni se ko harimo abantu batari muri Kina Music ko harimo abantu badatuye muri Karumuna mwagendeye kuki mujyana bamwe abandi mukabareka ese kuki mutabishyize ku mucyo ngo muze mufate abahanzi bose batuye mu Karumuna sibyo nabo mubajyana ngo bahita ngo mu rwuri bagende gutaramana narabibonye abandi banira ingabo bari kumuririmbira na Knowless yararimo aramuririmbira na Tom Cruise yararimo aramuririmbira ese nabwiza nawe nubundi ibyo bari kumugabira ntago bongeye ngo baze ngo babagabe Godfather ushaka kuvuga iki nungu nasuhuza oya koko skora kaye anyway yes ashimwe Brian ayi mbazwa haleluya so mugabanye isukari so nkuko mbabarire kandi nakwandikiye ahubwo ati nyemerera namamaze so nuko isi nzamura okay reka mbigusa bunyemerere n'umunota umwe nkuko muri kurakura kuri dashboard thank you so much oya buretse manza wumva ariko ndabwo turi kuvuga aho ubone kwamamaza no se simbivuga wakwihanganye kubera iki se wabanza ugacisha ibintu byawe mbere yuko uca ku byacu asubire wabaye gute wakwihanganye wabanza kubyo turi kuvuga ndabivuga sheri urumva ubaye iki cyangwa nawe bakwishyuye okay nta urabizi urananzi neza cyane so nkuko muri kurano hejuru nsiga harura n'iminota 7 kugira ngo igeragezo nyumve sheri ndaje ndabivuga ndo nse ngiye kubiza ngiye hari wone njya kwa nyina so aho hejuru nkuko muri kubireba hari space this space is a national identity as our foundation of our democracy ni space tuza kuba turimo mu kanya turi kumwe n'abatumirwa bakurikira aho tuza kuba turi kumwe na honorable Julienne Uwacu tuba turi kumwe na Dr Eric Ndushabandi ndetse na numwe mu basore muri Asia ya Canada Moses Gashirabake wo muri Canada so mu byukuri iyi space nakaza mutwe nimuze kubura aba babyeyi cyangwa aba bayobozi baraza kutuganiriza especially nk'ubyukuri abanyarwanda baraza kutuganiriza cyane kuri identity tekereza ko buri wese araza kugira amatsiko y'iki kiganiro ni mukanya saa 8 Brian iki kintu kuvuga namaze kuvuga urakoze cyane namaze kwamamaza igihe babyumve ni mukanya space ira buri minota 6 ubundi ngahita abatumirwa bahagera bakagira byinshi batuganiriza kuri iki kintu cya identity especially diaspora muze kuba murimo ariko n'abari mu gihugu ntimuze kubura twumve icyo aba bayobozi bavuga cyangwa baza kutubwira n'icyo babwira urubyiruko so tukiraho ngaho rero ntabwo ndivuge byinshi cyane kuri iki kintu buriya kandi nabigusobanuriye ntabwo ndivuge cyane kuri iki kintu iyi space kuko imaze igihe kirekire abayobozi tubategereje umwe n'umushakashatsi undi ni umuyobozi uyu mubyeyi muzi urugendo rwe uyu mwana cyangwa uyu musore wo muri Canada ni umusore wanyuze mu rugendo rukabije n'umwe mu bantu basavanze anyuze za tingitingi so araza afite byinshi ni afite kubohora urubyiruko ni byinshi cyane muraza kumva ubuhamya bw'uyu mugabo ntimuze kubura kangaruke kuri iki kintu waruvuze rero kibi bintu cyiyisaga ntabwo uyu munsi ufite byinshi ndi kubivuga none nabigusobanuriye
ejo dufite space ejo hari space yo kuvuga ukuri kw'ibi bintu nimva nimvano abantu bagasobanukirwa ikintu kiriho abantu kuvuga kuri ibi bintu abantu bashobora kubyumva nabi cyangwa n'abatabisobanukiwe ntibabyumve ariko iyo speke ntabwo ibyo uri gukora cyangwa ibyo uri kuvuga ahangaha ntabwo uri umwanzi wa Knowless nta n'umuntu ufite icyo apfana Knowless nta n'umwanga urimo kumva nta n'ugusha ibyo abantu bumva ngo ni itiko okay nta kibazo buri muntu aragenda akabishyira mu uko akabifata uko abishaka n'ubyita itiko ubyita itiko ntabwo ari itiko so ibyinshi tekereza ko ibintu bisa kugira ngo tubive mu usobanurira abantu Brian hazimo burakari rya bimeze uku nuku kugira ngo umuntu abivuge impamvu niyi sibyo ni ikintu kiri sensitive no kuvuga ngo ahangane niho kugenda impande y'uzi kugira ngo utanyere urugero ugatama ikirenge ukarohama umva nkubwire Godfather umva nkubwire igihe twagendeye imbere y'amazi tukagwamo ni igihe kinini sibyo ukuri kugomba kuvugwa nuko utari ukuri ni kuvuga Je nkuko nari ndigusabye unyemerere je nkuko nari nabyanditse tweet iri hariya nabwiye abantu ko ejo kwa gatatu genda kuri iyo space yawe genda uje gukora space jya gukora space ndayikora gute abantu bose babazanye hano ndayikora ngiye nyine abantu babazanye hano gira abantu bantu ubwo none se ubaye iki none ko natwe tugomba kuvuga turivuga ku bahanzi batuye Karumuna nawe ufite ibya national identity ushaka bigende gute ibintu bikureba ntabwo uri umunyarwanda kazi ntabwo ndi umunyarwanda kazi nguki madam nakoma dabase Bria iyi space ugomba kuzamuka kabuyirimo kuko iyi space mu muvandimwe mama horo nabyo nshaka mbabarira buretse gato ndangiza ibyanjye nago navanga ntabivuze buretse gato ariko uze kugira gute se dusanga oya kuza ndaza ariko umva nkubwire mani ibintu umuntu aba yatangije nyine ibintu byoroshye ari ibintu bisanzwe ariko reka mbabwize ukuri aho bigeze reka tujye tuvugisha ukuri ubwo nyine uwanga umuntu amwange n'umukunda mukunde nta bindi so ngayo nguko Bria unyemerere ariko ku turaje humura turaje murakoze cyane yego okay wabwigendeye no brain babari rubanzuze hari ibintu shaka kubabwira by'ibi bintu bya Karumuna byo kugira ngo bamwe bisange jihamba bari ruzamuke byo kugira ngo bamwe bisange hariya nabonyemo abantu barimo barashyiramo comment ngo harimo ngo kuki ngo batumiye ngo bakazanamo ngo mukuru ngo wa Clema nanjye mfite murumuna wanjye tubana mu rugo nkabona tugiye gusura perezida ntabwo namusiga namujyana ibyo byo si ikibazo nimukomeze no kubitindaho ikibazo nuko Bwiza atari hariya no brain babare tubwire wenda wabona nawe ibyo bya protocol ubiziho gatoya reka nzanza no muntu aza bihe story mbabarira ngirira No, Bray, unmute your mic, man. Bria, salam. Salam. You say, I'm going to go to the campaign. Ndashaka kuzayivugaho pe kuko harimo abantu bagezemo bahita bigira abayobozi bahita bafata imyanya umuntu akaza akagukanga akakwereka nkaho wagira ngo niwe wari uri kuvuga wagira ngo afite amabwiriza ya president wamubwiye ngo ubigenze gutya na gutya kandi nawe afite indi protocol mana yanjye hari ahantu nagiye hagiye kuba inama mbona abahanzi batumiwe agahinda karanyica ngaha abasohoreyemo indirimbo hagati muri kampeni nabo ukahita umubona ageze kuri stage ngaha oya hagomba gukora erega nta hantu hatabikimenyane nta hamwe ntabwo byari fair biriya bintu kabisa ntabwo ibintu byose byaba byiza ngo bibe byiza ijana kurindi none no brain mbabarira uri umuntu ukunda gukoresha imbuga nkoranyambaga uhora hano ejo twiriwe mu matiku yuko Bwiza tutamubonye yajyanye n'abandi bahanzi kwa perezida kujya kugabirwa no kujya gutaramira ngo mu murwuri niba ari mu murwuri ibintu nk'ibyo ngibyo sibyo ikibazo kuki Bwiza we batamujyanye mbere byabanje kwitwa ko wenda ari umuryango ariko abarimo hara ntago bose barabo umuryango wo kwa Butera Knowless
ikindi harimo abahanzi arabadutuye karumuna kuki bwiza atisanze muri mu bahanzi ba karumuna bajya gutaramira mu rwuri murguri nawe ngo bamugabire nkuko bagabiye abandi ese ni ishyari ni ubwoba ni iki kandi noneho bwiza ariwe muhanzi kazi wakoze cyane muri no campaign ni ukubera iki koko nawe mukoresha imbuga nkoranyambaga mujye muza muvugisha ukuri hano pe umva zuko ejo kubera ko amafoto yasohotse nijoro yasohotse ku munsi apane ejo ku munsi wabanje nijoro nibwo amafoto yagiye hanze tubona amafoto tubona Clément tubona Knowless ariko urebye abantu bagiye na Meddy Saleh bavuge bose eh na Meddy Saleh harimo Nelly Ngabo harimo umuntu umujama witwa Eric numu gitariste ariko ni numuhanzi ngaho nyumvire harimo ngo nuri ya mucuruzi wa cage uri asacuriza hehe nako bizu numbisha abantu bavuga ngo baramuze ngacuruza keci mu mujyi ndo nabibonanye de kati sinza hano yabikuye ariko ngacuruza keci ngo ni muri umuntu na boss nuko boss ninde ngo boss crema ngo niba bavukana sinzi nuko jewe rero mbona ari amafoto byarantunguye first of all kuko nta muntu numwe we expect ngako musaza ava muri campaign akayatatumira Knowless nokuri sibe nanti byatunguye mwese mwaratunguwe twumva twaratunguwe pe na muntu waruzi ko biri bwihute gurike twumvaga biri abintu bizaba president yararahiye twumvaga ari ibintu bya kera nta muntu watekereza ngo tubone amafoto amafoto rero ngiye nabonye nyabona nta reaction nimwe nigize nyavugaho kubera ko naravuze ati ibyo byose navuze kuki amafoto yanasohotse ari ninjoro abantu bahise bayabona ku social media bayabonye ku isaha nibura uwa mbere nka mu masaha 3 saa 4 gucyo z'ijoro nibwo amafoto yatangiye gusohoka nuko ariko ibyo nge sinana bitindaho ariko ikintu rero byano bambwira ikintu abantu mufite ikibazo cya invitation ya Knowless biraza gusaba ko mugenda nge uyu munsi nongeye mfata umwanya muragenda mushake speech ya Knowless muhite mureba nuko his excellency yamusubisha harimo girasaba kubyo bintu umuntu abyumva atarukuza hano gusa ukanaliza kuko ni wanaliza ushobora kuza gukomeretsa bamwe oya hano ukanaliza kurimo twe turi kugendera kubyanditswe handitswe yuko ngo president yakiriye abahanzi batuye karumuna ntabwo iyo nguru wayibonye none se Bria turagendera ku byanditswe cyangwa turagendera ku ikiganiro Knowless yagize atanga ubuhamya nk'umuturage utuye karumuna Bugesera oya nange ariko nabivuze navuze ni Knowless asaba yasabye nk'umuryango yasabiye umuryango nk'umuturanyi yego kuko Knowless nk'umuturage wagiye gutura hari ahantu ukuntu yavuze nge byasabye ko nongera ibyo bintu nkajya kubireba navuze ni kuko hari abantu urumva barankonfuzinze nange ndavuga se Knowless yasabiye abahanzi batuyibugesera cyangwa yasabiye abaturage yasabiye umuryango we none se wowe ugereranije yasabiye nde Knowless reka nange nkwibarize yasabiye nde ukuntu nabyumvise nge nkurikije speech yavuze kuko nayiyumvise yego Knowless yaravuze ati atari ko nyakubaho chairman nk'abaturage batuye Bugesera kwagira ngo tubisabire nibikunda mukabona umwanya ibi byose birangiye dukeneye kwinegura muzadutumire dutarame nk'abature ntabwo yavuze Bugesera mugende nago ndikubere
naka video mukanya nari ndimo ndabona ko kwa Philippe abantu bari kubabwira ati Philippe ati tuzatora nde numva ngo Kagame urumva Kagame ni ibintu biri mu mitwe y'abanyarwanda ntago ari ibintu wapfa kubakuramo nta nubwo ari ibintu wapfa kubateramo ibindi bintu ngo babyumve urukundo kumukunda n'ikimeza yego urukundo ruba ruri mu muntu imbere ntago ari ibintu umuntu ari gushakisha cyangwa se guhangamo nka rwa rukundo mufite muri iyi mihanda rw'ubucakura oya dufite urukundo rwa kimeza nka ba bagore baba barimo baravuga ngo baradushorera nabonye ejo bundi mukanyiko yabipfutse yatwandagaje ariko kuri yawe yarasaze by'umwihorera narahiye yuko njyewe nta muntu n'uyu n'umwe kuri ino mihanda uzigera umvugaho ngo ndeke kutamusubiza igihe cyose ngifite umuntu w'Imana yamaye so muri kampeni habereyemo ibintu byinshi cyo koza abahanzi barihanganye kubera ko hari izuba pe noneho byagera ku badije bikaba akarusho hari ikintu bita izuba riteye ubwoba rimena imbwa agahanga ariko kubera yuko ibikorwa twari turimo twari tubyishimiye warihanganaga nshimira abantu bose bari muri kampeni cyane cyane abahanzi n'amatimu yagiye yorganiza nubwo hagiye hagaragaramo ibintu by'ikimenyane cyinshi cyane ego icyo kimenyane tuzakigarukaho ni mama ibi byo rwose navuze yuko tuzabikora nari navuze mana mbabarira amatora abanza arangire cyane ego nanjye nuko bagiye kubona bakabona ngo ba ndimo ngira ngo harimo abatarabishakaga ariko ibyo bintu nzabigarukaho kubera yuko nyuma yaho njyewe nanandikiye umuntu mesaje kuko urumva mu matimu twari turimo byagendaga bihindagurika buri kanya ugasanga wari uzi ngo uyu munsi ntabwo uri bukore ugasanga bahise bapanga ngo urakora kandi ntacyo uri bubikoreho na utari buvuge ngo urajya mu zindi gahunda zawe kubera ariko babanzaga kubaza ngo ku itariki ni kugeza kuri iyi urahari ukabyemera ati ndahari cyangwa ntago mara abavuze ko badahari ntago bigeze babahatiriza kuza abavuze ko bahari nibo bahawe ayo mahirwe yo kujya gukoramo so twagezemo rero hazamo ibintu by'ibimenyane byinshi cyane ugasanga umuntu arashaka gushyiramo runaka cyane kubera ko uwo muntu azinanye mudakorana wanagira ngo umubajije gahunda y'ejo ngibyo ngo bireba ngaba naba ngo umva abantu ariko mana ndababaye kuba kampeni irangiye ndumva wagira ngo bansubije nk'ahenze nko mu byaro iyo ino kampeni byibuze imara nk'amezi atandatu cyangwa se bajya bareba ukuntu niba bazabigenza gute ariko hari abari kuzarwanamo nk'uko hari n'abipangaga akazi noneho bakaraoya abo bo tuzabagarukaho nababonye n'ahangaha barimo ndi kubareba nanjye ndi kubareba abayobozi ndi kubabona abayobozi ndimo ndabareba utabacambura ego rero ndashimira kwanza reka mbanze nshimire Noresi kubera yuko hano tuje kuvuga ku bintu by'abahanzi batuye Karumuna tutaza kuza gutambikira tukajya mu bindi reka mbanze nshimire Noresi wafashe umwanya agahagarara ariko mbere yo kumushimira ndahamya neza yuko buri muntu wese uranga abantu 870 na muri hano buri muntu wese bamuteretse hariya bakambwira ngo fata mikoro ugire icyo ubwira perezida wabona icyo uvuga ntabwo wabura ijambo uvuga so rero hari uburyo biba byaciyemo cyangwa se wenda uburyo biba byagenzemo kugira ngo umuhanzi nka Noresi wenda muri Karumuna cyangwa se muri iyo Bugesera ari we ufata umwanya wo kuvuga rero turamushimira kuko yavugiye abahanzi muri rusange arasaba yuko nk'abahanzi batuye Karumuna mbe bahita mu Karumuna cyangwa ni Karumuna ngo ni Karumuna ntumbaze umukuru wako nshaka kumenya mfite oya mfite ntuzenya n'abanzi bo mu Karumuna mana nyagasa okay yego ndamushimiye yafashe umwanya avugira abahanzi hanyuma rero niba nibeshya neza kandi aho nibeshya mugomba kunkosora kuko turi kuganira twese sibyo avuga ko azatumira abaturanyi nyine n'abaturanyi be bakajya kureba ngo ishyo ry'inka ngiye ibintu by'inka ntago mbimenyereye ariko icyo nzi cyo nuko iryo jambo ngishyo
ubwo nyina ari umukumbi umukumbi wazo wavumera inka yewe rwemba kivuga bugana ngeruka yewe yego hanyuma rero abahanzi rero baratumiwe ikintu nkundira president wacu iyo yemeye ikintu agikora vuba vuba byihuse mbega ibintu bijye biva mu nzira kandi ibyo bintu bijye binaduha n'isomo ni ukuri ko imana cyakoze ino kampeni n'ibitarigishije abantu bamwe umenye yuko wasigaye sibyo hari harimo ibintu byinshi byakigisha umuntu ikinyabupfura cyinshi gitangaje guca bugufi kwinshi gutangaje urimo urumva kuvuga ijambo kanarisohoza apana ibintu umuntu azanga akavuga ibintu bikazahira iyo ngiyo bikaba ari amagambo so turamushimiye Noresi yavuze ijambo ryiza ikindi kandi nibyo yasabye perezida yarabyemeye ndetse abishyira mu bikorwa ejo rero havutse ikibazo cyo kwibaza Bwiza yavuze abahanzi ba Karumuna abahanzi batuye Karumuna sibyo havamo ikibazo nta muntu hano tugomba kwikoma kuko tugomba no kumenya wenda reka nkubwire hari ukuntu abantu baba bazi ngo wenda ngo muri presidence yo bagutumiye ngo bigenda gutya na gutya ariko ndugasanga nabo bafite amabwirizwa yabo ugasanga nabo bafite ibyo bagenderaho cyangwa se ndiyo batumiye bakavuga ati wenda n'umubare runaka ibyo ndi gutekereza ngiye ku giti cyanjye nka Brian ariko byanga byakunda iyo bavuze ngo abahanzi babaturanyi ni ukuvuga ngo buri muhanzi wese wo muri Karumuna yagombaga kwisanga aho hariya hantu uko ngiyewe mbitekereza nawe mbitekereza kandi namwe nago munago muniganywe ijambo umuntu uzana ubugoryo ahangaha ndamubroka mujya gukora ama space yanyu uko mwese muranga na muntu udafite Twitter yiwe na muntu udafite X yiwe sibyo na muntu hano uranga udafite Twitter yiwe n'uzajya wumva ubangamiwe nibyo abandi barimo cyangwa bari kuvuga by'ubwera ujye kubwera ugende ufungure yawe usharinge link yawe hano ujyuze wicare uceceke utuze usabe ijambo bari gwe cyangwa bari kwima ego mana yanjye hari abantu ndimo ndabona ahangaha mana we nkumva nababwira ariko nkabura umunsi wabo kubabwira ntago uragera ariko mwabantu buretse tudatandukira ubwo ndi butandukira ariko ngomba ndabivugaho ni nk'incamake njyewe muri no kampeni kuva ku munsi wa mbere njya mu nama yabereye mu mujyi kugeza ku munsi wa nyuma njya Kicukiro Gahanga mw'abantu mwe nabonye ibintu mbona abantu kandi ibyo bintu ngiye ntago sinjya ndimi ntawe ndyiwe ntawe n'ubundi uko umuntu aba yarisa ni hahandi n'ubundi ibintu bya Brian nibizaguma ari bya Brian nta mugisha wundi nta mundi umva uzaguma n'ibyawe nanjye nguma n'ibyanjye niyo mpamvu nzaza hano nzabivuga ntitaye ngo urinde cyangwa uriwahe cyangwa uri ibiki simbyite kuko njye hari abantu babarandakaje mani bakandakaza nkicecekera nkavuga aha reka ndangize ngiye ndi kwamamaza umukandida wanjye reka birangire nsubire muri reality kinyarwanda kenshi cyane so abahanzi batuye Karumuna ikintu cya mbere cyo nababwira ni uko mu bantu batuye Karumuna ejo hari abatari bari ku liste y'itora batoreye ku mugereka kandi abizi neza ko muranga murabizi ntago mbabeshyera harimo abatoye ku mugereka mutari muri kuri liste y'itora ibyo birabaye njyewe narabyutse mbona abahanzi mana njye birabintu none ndabikunda mana yanjye kuba nka Noresi yasaba president ati turi abaturanyi bawe uzadutumire tuze dutarame turebe inka mumbabaringe ibintu ikinyarwanda cy'ibintu bijyanye n'inka ntago ntacyo mbiziho cyane ubwo nimvuga kureba inka nyine ubwo murabyumva nko kureba inka abandi ubwo bafite ubundi bunyarwanda byanyu muvuga mu binyarwanda byanyu nge ntabyo nzi ndavuga nyine nk'umuraro uko mbitekereza nuko mbyumva nabivuga so ahubwo ati bagende ngo gutaramira ngo inka hanyuma rero abahanzi bajyayo ejo havuka ikibazo muranyangana ndwaye gripe hanyuma ejo havuka ikibazo cyo kuvuga ngo ese ko Bwiza atuye mu Karumuna kuki we atigeze ajya yisanga mu bahanzi bagiye kwa perezida mwibuke yuko abantu bose bagiye kwa perezida kureba inka za perezida wacu bagabiwe
baragabiwe ejo barabagabiye hirya yejo niba ejo bundi niba hirya ejo simbe umusibejo umusibo wejo barabagabiye na muntu batagabiye none ari umuntu ejo ari kunera story ngo ise ngugira ngo president ngabagabira ngo ngi nka kuriya ngo busanga ni nka president ngahagaza nka miliyoni 10 abantu abifite ibibazo by'amafaranga bahita bishyira mu kubera ibibazo by'amafaranga byo kuma nyine urumva abantu babagomba kuvuga ibintu byinshi bitandukanye ariko mw'abantu mwereka mbabwiza ukuri nk'uko buri kintu cyose kije ahangaha muza tukakiganiraho tukakivugaho uri kumva tukareba ibyari byo njyewe nagize ikibazo ariko ejo ngira n'amahirwe tujya mu ntare najyanye na bwiza najyanye na bwiza mu modoka na Claude n'undi mu type twa tuvuye kuri RBM kiganiro ngo ukoresha social media niwe twajyanye hanyuma ntago nibuka izina ryiwe wa muntu babyagoranye urumva hanyuma ndamubaza bwiza ndamwibariza ndamubaza hama ko nabonye abantu bari kwandika ngo wengo ntago wagiye kureba abandi uko babagabiye wowe kutagiye aravuga ati nge nari ndyamye papa wanje papa we bwabwiza araza arambira ati kabantu abandi bahanzi bakarumuna bagiye wowe kutagiye ati nange kuri akuntu mwabibonye niko nabikoze iki ati niko nabibonye ati twanahuriye no kuri site y'itora ati njya no kubasuhuza nyine ari ukuntu nyine umuntu agusuhuzanye isoni nyine ariko akagusuhuza tu hanyuma ndangije ariko uri gusoma ibiki ni ibintu narindi gusoma ariko nawe bari kunyandikira mbabarira bubireta hanyuma buretse se ejo tubona abantu ngo bikomye ngo noresi ngo kubera iki ngo se ngo yajyanye ngo abahanzi bo muri kino noresi asaba yasabiye abahanzi bose cyangwa yarisabiye noresi asaba ngiye uko nabibonye uko nabyumvise ameze ayarisabi kandi reka mbabwize kuri mw'abantu mwese hano buri wese bamuhaye ubushobozi bwo kugera kuri president akambwira ngo vuga ndabizi neza ko taburi gusabira rubanda waburi gusaba ku giti cyawe sibyo waburi gusaba ku giti cyawe wenyine uwumwe ahubwo wenda nuko nk'abahanzi nkuko bavuze ngo abaturanyi hagombaga kugenda nyine ubwo ngubwo abaturanyi ubwo batuye nyine muri Karumuntu ubwo ndavuga abahanzi bose baba muri nde baba muri Karumuna se muri Karumuna nyine ariko mana abantu none se nimba ari abahanzi baba mu Karumuna kubera iki bwiza atagiye reka rero mbabwire rero nufatanya gusoma umva rero muroko nago ndampa amahoro uri gusoma ibyo usoma ukagaruka ugaceceka ntago nibongere kunyandikira nta muntu umwe nongera gusoma ibintu ntago nongera kubisoma ibintu byabo barimo baranyandikira umva mbabwire njyewe twese dufite ikibazo cyo kwibaza bwiza first of all bwiza ni umuhanzikazi mwiza uyu mwana muri no campaign yakoze tuwa zitakozwe n'undi muhanzi uwo ari urimo wese ubwo ndi kuvuga ariko Brice we bari kumwe koko nibo bari bafite indirimbo ya Ogera kandi iyo ndirimbo urumva ukuntu badutwaye kujya kwamamaza twari dufitemo amatimu abiri twari dufitemo team A na team B izo timu uko ari ebyiri bwiza na Melody bazisangagamo hari n'ahantu twajyaga kuri site imwe bakaririmba bagahita bihuta kuko na perezida nawe niba yabanje kuri site ya mbere yagombaga no kujya kuri site ya kabiri nabo bahitaga bihuta bakabatwara kugira ngo bajye kuririmba navuga ngo rero bwiza yarakoze cyane pe hari ahantu hari abahanzi bigaragaje nka bwiza na Brice kuko bo bari bafite n'indirimbo iguma yisubiramo Ogera undi muntu wari ufite stage nziza iryoshye ni umuntu witwa King James ubwo abandi muri izi ukuntu mwagiye mupafominga namwe murabizi ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu twagarukaho birenze gusa abo bantu nibo bari bafite umufana wa danje hari abahanzi bagiye kuririmba aranga azajya nibaza ariko se aba bahanzi abantu barabazi cyangwa ntabwo babazi ariko umuntu witwa King James n'umuntu witwa Bwiza na Brice
nibo bantu ba mbere kabisa bakoze akazi katoroshye cyane cyane Bwiza na Brice nibo bantu bakoze akazi katoroshye cyane kuko bazengurutse amasite yose uko mbyibaza ari n'igihe Bwiza yaje nyuma ubona umva yatagangaye yananiwe ubona byamurenze icyo gihe ngira ngo yaraje Kayonza avuye Nyagatarera ndabyibaza ndumva naramubonye kuko nyene nakoreye Kayonza abandi bakoreye Nyagatare ndumva yaravuye Nyagatare akaza Kayonza kuko Kayonza president yahaje bwa kabiri so njewe ndibaza njewe ndibaza nuza Bwiza ni umuhanzi mutoya kuri Knowless mu byukuri yakoze neza kuvugira abahanzi yakoze neza pe yakoze neza guhagarara hari ahantu akabavugira ariko nge nibaza ko byari kuba byiza nge Knowless ndamukunda mw'abantu mwe ndamufana na Clement ndamukunda mbona ari abantu nyine bitonda nubwo ejo niriwe mbona amakuru yabo y'ibindi bintu bitandukanye nibyo ntekereza okay noneho nge nibaza ko byari kuba byiza byari kuryoha nk'umuhanzi kazi nka Knowless umaze imyaka n'imyaniko muri ino industry afashe ukuboko akajyana n'ubundi byo bari kugabira Bwiza ntibari ntibabigabira ntibakugabira umva Brian umva ukuntu bimeze sibyo ntabyo gufata ukuboko Bwiza kubera yuko nta nubwo yamubyaye nta nubwo amushinzwe kuko abahanzi ba hano mu Rwanda nimba mutanabise mwa abanyarwanda mwe nubwo mubona bahurira ku ma stage no mutuzi tujye dutandukanye nta rukundo bagirana kubera yuko bamwe baba bareba na yingwe turumvikana kuko bose sinzi ukuntu banabaye ikibazo kiri hano ngiki hari abahanzi batuye mu Karumuna ijambo ryatanzwe hasabye yuko abahanzi bahatuye nkuko bagiye bayimuka urusorongo bazajya bazamusura turi kumvikana cyangwa se bakanahura nk'abaturanyi noneho rero hari amaposte agiye atandukanye ubwo rero sinzi impamvu uri kuva mu Karumuna ukajya muri campaign je suis désolé murokore kuko jyewe sindakizwa sindanabatizwa ikibazo giteye gityo kugira ngo abantu kuko bamwe bari kwandika ikindi attention niya by'abantu bongera kunyandikira muri ni box yanjye stop no nta gahunda afitanye namwe mwandikire Brian jihadi ibi bintu buretse gato ibi bintu ugomba kubigendamo gahoro kuko Knowless mu ijambo rye buretse Knowless mu ijambo rye ntabwo yasabiye abahanzi yasabiye nk'umuryango utuye Karumuna ko wazajya gutaramira umusaza tubyubahanemo hanyuma rero ikintu kituzanya jyewe kinzi sinzi nimba ibyo byose waranabyumvise buretse gato uri kumva nkubwire hari amatwita hari n'amaposte agiye atandukanye baravuga ngo nyakubahwa perezida wa repubulika yahuye n'abahanzi batuye mu Karumuna nibyo nyine nari ngiye kubwira ngo ni ibintu bibiri bitandukanye Knowless wasaba yasabye nk'umuntu uturanye na perezida nk'umuryango k'umuryango wazabasura nyine bakamusura yabemera bakazamusura ariko banditse ngo abahanzi batuye Karumuna kandi koko hari harimo Platini nihatuye hari harimo umuryango wa Knowless gusa ariko nabonyemo nkanuza nkanera ingabo ntagatuye Karumuna of course abantu benshi bari kwibaza kubera iki bavuze ko hatumwe abahanzi bo mu Karumuna ahubwo byibura ariko nanone Knowless nimba yarasabye nk'umuryango we ugomba kujya gusura perezida agatwara abantu bari muri lebo yabo ya Kina Music nabyo birumvikana ibyo rero twebwe byadukonfizinze nk'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga wenda bamwe bo banze kuvuga ndabizi bamwe banze kuvuga abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga bamwe mwabibonye handitse ngo gusa mwanditse ngo abahanzi batuye Karumuna ikibazo gihita kiba kubera iki Bwiza kutabonye kandi Bwiza wahamaze igihe Bwiza nubwo yatoreye kuri lise y'umugereka yatoye nk'umuturage wari warubaruje hariya abandi hafi ya mwese mwebwe mwagiye kujya kwa perezida harimo abatoreye ku mugereka cyane ikibazo nyine gihari n'icyo ngicyo aba hari kwibazwa nimba hapostinzwe bakavuga ngo abahanzi batuye mu Karumuna hakaba hagiye abo muri Kina Music ese hatumiwe rebo cyangwa ariko buretse gato bari kwandika bakavuga ngo bahuye n'abahanzi bo muri Kina Music apana mu Karumuna buretse gato mwibariza narabyibagirwa ntuza nago namubonye yaragiye yora Tom Cruise ariko umuntu ufite iyi foto nayimye yego none se Tom Cruise ari muri Kina Music
esuri abamo ariga ngiye mujye munone se kubaza bitera kumenya abamo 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 eh okay no kuvuga ngo rero ahantu bicangiye na abahanzi batuye mu Karumuna twabuzemo bwiza ariko bivuga ngo nabahanzi babarizwa mu muri Kina Music ibyo byari kuba byumvikana rwose ariko harabantu nagiye mbona kuri harabantu nagiye mbona kuri Twitter bashyanuka ngariko ngo ngiye ngo muvuga ubusa ngo mwebwe ngo muzi gutumira ngo mbonye yuko koko ngo batari abatumira ngo ibukuru ngo muzi ngo protocole muri presidence niko yewe we baragutumira ako ni kande se nimba gaturamye hano yewe navuze ko kuva nabatizwa na muntu nzogera uwose umfa rero ngewe iyi protocole iyi protocole y'ikirokore ubwo kuva ngo umuntu yagiye kwandika gutyo uwo ninde mu mesho ni hano mbanze mwibrokere kuko nta nubwo abagomba kuko oya ariko reka mbabwire ninde wavuze buretse gatoya ejo hari umuntu wambwiye muko nkuko yahamagaye na Neri Ngabo n'abakamujyana bakajya kumwigabira bakamukarumuna we Neri Ngabo se warahatuye yego gire nicyo kibazo turiho Neri Ngabo atuye kuri reka babwize ukuri ikintu nadumonye natekereje se bwaba ari ubwoba cyokora umva reka tuvugisha ukuri nge Noresipe ndamukunda ku ruhande rwa Brian ariko Noresi yo hatazaho kano kantu ka campaign nta muntu waruki mwibuka nukuri ku Imana nta muntu waruki mutekerezaho nta muntu waruki mwibuka nta nakora n'imiziki wenda ngira ngo ari kwirerera ababebebe abana baracyari batoya ariko bro nukuvuga ngo iyi campaign hari abantu yaziye ibaha amahirwe kandi ni na byiza rwose ino campaign yitabaho ntago twari kumenya ntago twari kumenya wagwani ntago twari kumenya ngo Knowless biki twari kuguma tuzi nyine ngo Knowless kahari ari around ariko Knowless ntakira ari gukora iki ntakina arimo arakora so bwiza rero bwiza ni umwana vraiment sibyo ntanubwo ari kuvuga wenda ngo nukumufata akaboko ngo bamutsindagize kuko bwiza aho yigejeje arahigejeje yari itsindagije ariko se Brian ndashaka kumenya bwiza kuba ari umwana ninde bireba ntawe bireba ntawe bireba pe nawe bireba pe ariko na Noresi nawe wari ufite mu nshingano guhamagara njyewe mfite amakuru yuko yahamagaye Neri Ngabo umuntu yahamagaye Neri Ngabo umuntu bari kumwe ceceka ejo nabimbwiye ati njyewe yahamagaye Neri Ngabo twari turi kumwe bari muri studio aramuhamagara aramubwira ati tuzajyana nana ukuvuga ngo Noresi yari afite ubushobozi niwe wari ushinzwe ubundi niwe wari ushinzwe guhamagara abahanzi Seseka we winshishu bwo wara uri kuzana mu burokore ukanzanira bushari nawe rero ndarusa ga ubayese iki yewe mwizira rya Yesu fire uwo mudayimoni akuvemo ahunge tuganire dutuje buretse gatoya umva mbabwire bwiza kuba ari umwana ntawe bireba nta wamubyaye nta n'uwari umufitiye impuhwe ariko hari ukuntu tubona umuntu umazemo imyaka n'imyaniko muri ino industry ameze none se ubureka nkubwire byari kuba byiza cyane iyo Noresi avugira n'abahanzi bose batandukanye cyangwa se abo babanye muri campaign impamvu nyina rimvuze Bushari bro Noresi na Bushari nibo bakundaga kujyana kuri stage uretse gatoya ntabwo ari abahanzi bagiye itonde ndivuga uko mbyumva hari abo mu Karumuna poste hariya dufite poste hano turamaze none se ko banditse ngo abahanzi batuye Karumuna Neri Ngabo batuye Karumuna Bushari yatuye mu Karumuna nuko rero nkuko na Neri Ngabo ntahatuye na Bushari ntahatuye ndikuvuga rero nk'umuntu utahatuye kandi nawe bakagombye kuba barahamagaye uri kumva ariko ko mba numva mushaka gufata perezida mukamugira uwanyu umwe nyine mwana shumi konuba mushaka kuzafata umuzaza mukamugira ndabona ngiye gukizwa uwanyu umwe ndabona ngiye gukizwa kugira ngo tujye tugenda mu murongo uko musetsa umva nkubwire
baragira bati prezida inka ye ihagaze miliyoni 15. Urumva ikibazo nta nubwo kikiri uko abantu bagiye kugabirwa, abantu barimo barabibara mu mufugo. Ariko amafaranga azaduteranya. Uri murumva, reka mbabwize ukuri, bwiza nk'uko atuye Karumuna n'umuturage uhamaze imyaka n'imyaniko rwose pe butera yari kuba nawe yaramuhamagaye nk'uko yari abifite mu nshingano zo guhamagara abandi bantu, uri kumva, nawe akamuhamagara akamujyana mu bandi, kuba rero ataramuhamagaye kuko ntabwo bwiza ari kurota igihe bari bugendere. Ntiyari kurota kuko ni Knowless wabisabye. Urumva iyo usabye ikintu ni nawe protocol icaho, ni wowe protocol inyuraho, uri kumva, ni wowe protocol inyuraho, nimba ni wowe ushinzwe guhamagara nk'uko wahamagaye barunaka nk'uko wa. Ariko mbabare mwongere musunikire iyo foto nayibuze pe, ndimo ndavuga ifoto ntari kuyire. Okay, ifoto ngiyinyiguyeho, uri kumva, nguyu Nelly Ngabo, nguyu Tom Cruise n'umudamu we mwiza cyane Medisa. Ariko none mbonye Medisa ari muri Kina Music, hari na murumuna wa hari nuvukana na Cre muriho. Uriya we sinshaka kumuvuga, nawe nshaka ntabwo ari bujye mu bintu byanjye, ibyo byo nabirahiye biraza kugorana. Umva nkubwire, aba bantu bose bagiyeyo ni ukuvuga ngo nta nubwo ari, reka wenda tuvuge ngo wenda nk'uko nari natangiye mbivuga ngo Butera yasabye nk'umuryango we, aravuga ati wenda njye nk'umuryango wanjye tuzaza gusura perezida wacu kuko turi abaturanyi be, sibyo? Aba bantu bose bari mu iriya foto ntabwo ari abanyamuryango be bose, wenda ngo tuvuge ngo byagendeye ku muryango. Oya, kandi mu kwandika post banditse ngo abahanzi batuye mu Karumuna. Ariko bro, niba ubifata nk'aho wagira ngo nta matiku tuje gushoza, turi kugana kandi n'ukuri nk'uko ikiza muri make brete gato nta namatiku turi gushoza, ibyiza biza mukabivuga n'ibibi niyo bije nabyo mujye mubivuga, kubera iki bwiza we wenda abantu baturusha, hariho abantu nabonye binyoza hano ngo bazikuru ngo protokole ngo ntago muzikuru ngo protokole igendwa. Kemini, uzu dusobanurire wenda we wabiturusha watu. Niwe wabivuze? Oya masikini mana. Naba ngiye kumubeshyera ariko yarariho mu bantu bari kubishyushya. Nashyuhire hirya. Oya hari igihe mana bano baniga baba bashona mana. Erega jihad reka nkubwize ukuri, ntukabure twe twirirwa ku muhanda ubone ngo twatumiwe mu biryogo tujye kwirira umuceri, ugire ngo aba bapeti ntabwo bazi ukuntu muri presidence batumira. Mana ijya wemera ko hari ikintu umuntu akurusha. Nimba aba ngaba bazi uburyo protocole yo kwa perezida igenda, se bakaba bazi uburyo iyo bagutumiye ngo utatumira undi ukuntu utahamagara, mana mujye muza ratamuturabure mutubwire ati bigenda gutya na gutya. Urimo urumva? Ngewe umuntu wa danje wantumiye, ariko reka numva umuntu wa danje wantumiye ra. Umuntu wa danje wantumiye ninde? Mana nugera kuri kese mu Karumuna ndaza kuko ndumva utangiye. Woya ndi jihad, ndi kugira ngo nkumvishe abantu hano b'intyoza bamenyereye ibintu byo muri presidence ukuntu bamenyereye nyine protocole yo muri presidence ukuntu igenda. None se nta kuntu wamfasha izo ntyoza ukaba uziteretse ku ruhande niwe winjira mu kibazo cyo mu Karumuna. Abantu batangiye kuza gutanga ibitekerezo, ngiye mu mpamagare kuko ndumva meze nk'umuntu watakaye, ndi mu ntoza, ndi muri protokole, turi murashwana n'abantu, nta muntu hano. Njyewe usanga umuntu ndi gutwana nawe, hari umuntu ndi gutwana nawe. Hano turimo turaganira kandi ijambo ry'Imana ni mugenzi w'Imana. None se twaje mu biganiro mpaka? Nta nubwo ariko twaje ahangaha gushwana no kugira ngo turaburiza no kutaraburizanya. None se hari umuntu turi kuraburiza? None uri washyizeho hano hejuru ngo abahanzi batuye mu Karumuna, unzaniye protokole muri perezidansi, unzaniye imboza. Ndimo ndakubwira jihad, niba utagiye niba utigeze uyu munsi ujya kuri Twitter ngo urebe ukuntu byatangiye ari Godfather uri gupostinga, mbabara ubyihoreye ucecekere, cyangwa usubire inyuma ugende urebe kuri Twitter ya Godfather urebe ibyo bamusubije, sibyo? Reka njye kureba. Genda ubanze urebe. Genda ubanze urebe. Urimo urumva? Nimba ubuntu yarapostinze abandi bazamubwira ngo wowe ngo banza ngo uko ngutaratumirwa ngo wowe ngo ntago ubizi ngo ibyo gutumirwa ngo muri ngo bazanamo ibintu bya protocole nyinshi cyane. Urimo urumva? Bazanamo ibintu bya protocole nyinshi cyane. Ariko
twagombaga kwibaza ese kubera iki nkundi mwana nkundi muhanzi nk'umuhanzi kazi na utuye mu Karumuna we tutamubonye kubera iki watari I wenda ahubwo wenda baza bagashyiraho umuke bakavuga ati rero mwabantu mwe urabona natwe kuba twarasabye yuko tugomba kujya gusura cyangwa gutaramira gutaramana n'umusaza mu nka ziwe nago nzi ukuntu mu nka ziwe bahita gute mu mukumbiwe nago mbizi ukuntu babivuga uri kumva twari dufite umubare ntarengwa ariko muri uwo mubare ntarengwa nanjye ngongera nkibaza ni se ko harimo abantu batari muri Kina Music ko harimo abantu badatuye muri Karumuna mwagendeye kuki mujyana bamwe abandi mukabareka ese kuki mutakoreje mutabishyize ku mucyo ngo muze mufate abahanzi bose batuye mu Karumuna sibyo nabo mubajyana ngo bahita ngo mu murwuri bagende gutaramana narabibonye abandi banira ingabo bari kumuririmbira na Knowless yararimo aramuririmbira na Tom Cruise yararimo aramuririmbira ese nabwiza nawe nubundi ibyo bari kumugabira ntago bongeye ngo baze ngo babagabe Godfa ushaka kuvuga iki nubwo nasuhuza oya koko skora kaye anyway yes ashimwe Brian ahimbazwe haleluya so mugabanye isukari so nkuko mbabarire kare nakwandikira ahubwo ati nyemerera namamaze so nuko isunzamura okay reka mbigusa bunyemerere n'umunota umwe nkuko muri kura kuri dashboard thank you so much oya buretse manza umva ariko ndabuze turi kuvugaho ubone kwamamaza no se simbivuga wakwihanganye kubera iki se wabanzuka ugacisha ibintu byawe yuko uca ku byacu asubire wabaye gute wakwihanganye wabanzuka kubya turi kuvuga ndabivuga sheri urumva ubayi cyangwa nawe bakwishyuye okay nta urabizi urananzi neza cyane so nkuko muri kurano hejuru nsiga harura minota 7 kugira ngo gerageze unyumve sheri ndaje ndabivuga ndo se ngiye kubiza ngiye we hari wonjya kwa nyina so aho hejuru nkuko muri kubireba hari space this space is a national identity as our foundation of our democracy ni space tuza kuba turimo mukanye turi kumwe n'abatumirwa bakurikira aho tuza kuba turi kumwe na honorable Julienne Uwacu tuba turi kumwe na Dr. Eric Ndushabandi ndetse na numwe mu basore muri Asia ya Canada Moses Gashirabake wo muri Canada so mu byukuri iyi space na kasamuto nimuze kubura aba babyeyi cyangwa aba bayobozi baraza kutuganiriza especially nk'ubyukuri abanyarwanda baraza kutuganiriza cyane kuri identity tekereza ko buri wese araza kugira amatsiko y'iki kiganiro ni mukanya saa 8 Brian iki kintu kuvuga namaze kuvuga urakoze cyane namaze kwamamaza iki babyumve ni mukanya space ira buri minota 6 ubundi ngahita abatumirwa bahagera bakagira byinshi batuganiriza kuri iki kintu cya identity especially diaspora muze kuba murimo ariko n'abari mu gihugu ntimuze kubura twumve icyo aba bayobozi bavuga cyangwa baza kutubwira n'icyo babwira urubyiruko so tukira aho ngaho rero ntabwo ndivuge byinshi cyane kuri iki kintu buriya kandi nabigusobanuriye ntabwo ndivuge cyane kuri iki kintu iyi space kuko imaze igihe kirekire abayobozi tubategereje umwe n'umushakashatsi undi ni umuyobozi uyu mubyeyi muzi urugendo rwe uyu mwana cyangwa uyu musore wo muri Canada ni umusore wanyuze mu rugendo rukabije n'umwe mu bantu basavuze anyuze za tingitingi so araza afite byinshi ni afite kubohora urubyiruko ni byinshi cyane muraza kumva ubuhamya bw'uyu mugabo ntimuze kubura kagarukye kuri iki kintu waruvuze rero kibi bintu cyiyisaga ntabwo imusi bize byinshi ndukundi bidibuze kubivuga none nabigusobanuriye ejo dufite space ejo hari space yo kuvuga ukuri kw'ibi bintu nimva n'imvano abantu bagasobanukirwa ikintu kiriho abantu kuvuga kuri ibintu abantu bashobora kubyumva nabi cyangwa n'abatabisobanukiwe ntibabyumve ariko iyo speke ntabwo ibyo uri gukora cyangwa ibyo uri kuvuga ahangaha ntabwo uri umwanzi wa Knowless nta n'umuntu ufite icyo apfana Knowless nta n'umwanga urimo kumva nta n'ugusha ibyo abantu bumva ngo ni itiko okay nta kibazo buri muntu aragenda akabikone akabishyira mu uko akabifata uko abishaka n'ubyita itiko ubyita itiko ntabwo ari itiko so ibyinshi tekereza ko ibintu bizakugira ngo tubive muzi usobanurira abantu Brian ntihazimo burakari bya bimeze uku n'uku kugira ngo umuntu abivuge impamvu ni iyi sibyo ni ikintu kiri sensitive ni ukuvuga ngo aha ngaha niho kugenda impande y'uzi
kugira ngo utanyere urugi ugatama ikirenge ukaruhama umba nkubwire Godfather umba nkubwire igihe twagendeye imbere y'amazi tukagwamo n'igihe kinini sibyo ukuri kugomba kuvugwa nuko utari ukuri ni kuvuga yo nkuko nari ndigusabye unyemerere unyemerere yo nkuko nari nabyanditse tweet iri hariya nabwiye abantu ko ejo kwa gatatu genda kuri iyo space yawe genda uje gukora space jya gukora space ndayikora gute abantu bose babazanye hano ndayikorana ndayikora ngiye nyine abantu babazanye hano gira abantu bampa ahubwo none se ubaye iki none ko natwe tugomba kuvuga turivuga ku bahanzi batuye karumuna nawe ufite ibya national identity ushaka bigende gute ibintu bikureba ntago umunyarwanda kazi ntago ndu umunyarwanda kazi nguki madam nakomada base Bria iyi space ugomba kuzamuka kabugirimo kuko iyi space muvandi imwe mama horo nabyo nshaka mbabarira buretse gato ndangiza ibyanjye nago navanga ntabivuze buretse gato ariko uze kugira gute ese dusanga dukura kuzandaza kuzandaza ariko umva nkubwire mani ibintu umuntu aba yatangije nyine ibintu byoroshye ari ibintu bisanzwe ariko reka mbabwize ukuri aho bigeze reka tujye tuvugisha ukuri ubwo nyine uwanga umuntu amwange n'umukunda mukunde ntabindi so ngayo nguko nebya unyemerere ariko kumwe turaje humura turaje murakoze cyane yego okay wabuyigendeye no brain babari rubanzuze hari ibintu shaka kubabwira by'ibi bintu bya karumuna byo kugira ngo bamwe bisange jihamba bari ruzamuke byo kugira ngo bamwe bisange hariya nabonyemo abantu barimo barashyiramo comment ngo harimo ngo kuki ngo batumiye ngo bakazanamo ngo mukuru ngo wa Clema nanjye mfite murumuna wanjye tubana mu rugo nkabona tugiye gusura president ntago namusiga namujyana ibyo byose ikibazo ni mukomeze no kubitindaho ikibazo nuko Bwiza atari hariya no brain babari tubwire wenda wabona nawe ibyo bya protocol ubizi wo gatoye reka nzanza no muntu azabihe story mbabarira ngirira No Bray, unmute your mic, man. Bria, salam. Salam. You say, I'm going to go. They're going to campaign away. Ha, nzaba ndeba. Iyo ino campaign yo nishaka kuyigarukaho nonaha ndashaka kuzayivugaho pe kuko harimo abantu bagezemo bahita bigira abayobozi bahita bafata imyanya umuntu akaza akagukanga akakwereka nkaho wagira ngo niwe wari uri kuvuga wagira ngo afite amabwiriza ya president namubwiye ngo ubigenze gutya na gutya na gutya na gutya kandi nawe afite indi protocol mana yanjye hari ahantu nagiye hagiye ku inama mbona abahanzi batumiwe agahinda karanyica ngaha abasohoreyemo indirimbo hagati muri campaign nabo ukahita umubona ageze kuri stage ngaha oya hagomba gukora erega nta hantu hatabikimenyane shamba nta hantu na hamwe ntago byari fair biriya bintu kabisa ntago ibintu byose byaba byiza ngo bibe byiza ijana kurindi none no brain babarira uri umuntu ukunda gukoresha imbuga nkoranyambaga uhora hano ejo twiriwe mu matiku yuko Bwiza tutamubonye yajyanye n'abandi bahanzi kwa perezida kujya kugabirwa no kujya gutaramira ngo mu murwuri niba ari mu murwuri ibintu nk'ibyo ngibyo sibyo ikibazo kuki Bwiza we batamujyanye mbere byabanje kwitwa ko wenda ari umuryango ariko abarimo hara ntago bose baraba umuryango wo kwa Butera Norris ikindi harimo abahanzi yari abadutuye karumuna kuki Bwiza atisanze muri mu bahanzi ba karumuna bajya gutaramira mu rwuri nawe ngo bamugabire nk'uko bagabiye abandi ese ni ishyari ni ubwoba ni iki kandi noneho Bwiza ariwe muhanzikazi wakoze cyane muri no campaign ni ukubera iki koko nawe mukoresha imbuga nkoranyambaga mujye muzamuvugisha ukuri hano pe umva uziko ejo kubera ko amafoto yasohotse nijoro yasohotse ku munsi apane ejo ku munsi wabanje nijoro nibwo amafoto yagiye hanze tubona amafoto tubona Clema tubona Knowless ariko urebye abantu bagiye na Medisale bavuge bose na Medisale harimo Neri Ngabo
harimo umuntu umujama witwa Eric numu gitariste ariko ni numuhanzi ngaho nyumvire harimo ngo nuri ya mucuruzi wa cage uri yashacururiza hewe nako bizu numbisha abantu bavuga ngo baramuze ngacuruza cage mu mu ico nabibonanye decat sinzana yabikuye ariko ngacuruza cage ngo ni muri umuntu na boss nuko boss ninde ngo boss crema eh ni bavukana sinzi nuko jewe rero mbona ari amafoto byarantunguye first of all kuko nta muntu numwe we expect ngako musaza ava muri campaign akatatumira Knowless nuko cyibana ntibyatunguye mwese mwaratunguwe oya twaratunguwe pe nta muntu waruzi ko biri bwihute gurye kumvaga biri abintu bizaba president yararahiye kumvaga ari ibintu bya kera nta muntu watekereza ngo tubone amafoto amafoto rero ngiye nabonye nyabona nta reaction nimwe nigize nyavugaho kubera ko naravuze ati ibyo aribyo byose navuze kuki amafoto yanasohotse ari ninjoro ari nijoro abantu bahise bayabona ku social media bayabonye ku isaha nibura wa mbere nka mu masaa 3 saa 4 gutyo z'ijoro nibwo amafoto yatangiye gusohoka nuko ariko ibyo nge sinana bitindaho ariko ikintu rero byano bavugira ikintu abantu mufite ikibazo cya invitation ya Knowless biraza gusaba ko mugenda nge uyu munsi nongeye mfata umwanya muragenda mushake speech ya Knowless muhite mureba nuko his excellency yamusubisha harimo girasaba kubyo bintu umuntu abyumva atari ukuza hano gusa ukanaliza kuko ni wanaliza ushobora kuza gukomeretsa bamwe oya hano nakanaliza kuri motwe turi kugendera kubyanditswe handitswe yuko ngo president yakiriye abahanzi batuye karumuna ntago iyo nkuru wayibonye none se Bria turagendera kubyanditswe cyangwa turagendera ku ikiganiro Knowless yagize atanga ubuhamya nk'umuturage utuye karumuna Bugesera oya najye ariko nabivuze navuze ni Knowless asaba yasabye nk'umuryango yasabiye umuryango nk'umuturanyi yego kuko Knowless nk'umuturage wagiye gutura hari ahantu ukuntu yavuze nge byasabye ko nongera ibyo bintu nkajya kubireba navuze ni kuko hari abantu urumva barankonfuzinze nange ndavuga se Knowless yasabiye abahanzi batuye Bugesera cyangwa yasabiye abaturage yasabiye umuryango we none se wowe ugereranije yasabiye nde Knowless reka nange nkwibarize yasabiye nde ukuntu nabyumvishe nge nkurikije speech yavuze kuko nayiyumvishe yego Knowless yaravuze ati atari ko nyakubaho chairman nk'abaturage batuye Bugesera kwagira ngo tubisabire nibikunda mukabona umwanya ibi byose birangiye dukeneye kwinegura muzadutumire dutarame nk'abaturage ntabwo yavuze Bugesera mugende nago ndi kubeshya yego nibyo biriya bintu byabereye mu ruhame ntago biriya bintu ari ibintu byabaye abantu bihishe ibi bintu turi kuvuga hano ni ibintu byabaye abanyarwanda bose bareba Bugesera ari 300,000 biriho kuri za YouTube birasaba kantu bajya bakajya bakabireba yego nuko nguko Knowless yasabye ntigiza amenshi ntibabihuze n'ubuhamya yaramaze gutanga ukuntu yabayeho ubuzima bushariye yanyuzemo ariko ajya gusaba ntigiza amenshi ninga ngo abahanzi yasabye nk'abaturage batuye Bugesera bahora babona kwa his excellency abaturanye nawe yasabye yuko yazabatumira bagataramo ntiyavuze specific namba y'abantu bagomba kugenda ntago yamentioninze ngo uyu n'uyu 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 ariko mu by'ukuri urebye ko Bria reka tuvugishe kuri buri muntu wese agira umunsi we ahangaha kuri Twitter ajeho ndabantu nabonye hari abana bigiriye amahirwe hano bitwa babyuka vuba abitwa baharera Imana Tito bagira gutya baragenda president agiye gukorana ikiganiro n'aba social media influencers n'aba content creators barahura no bahuye amafoto agiye hanze n'ikiganiro nkajya kubona umuntu aratangiye ngo ko no brenda ngatagiyeyo mani mwana niba yigiriye umugisha we ngiye ntago bindeba
mugomba kumenya icyo kintu ntago tuzajya twese twica ntago twese rega twahura na president umunsi umwe niba umwana yigiriye amahirwe ngiye wikira mujya ku ntara bahise batangira kuduterekamo ngiye na ba keminike ngo buriya ngo twe ngo tufite ngo turi indiscipline ngibiki nibiki mana mureke mbabwire ntago ntago president yabyuke ngahura n'abantu bose bakoresha Instagram n'abakoresha Twitter ariko se mbere yo kuvuga ngo ni indiscipline mwakongiye mukibuka neza abantu bamaje guhura na president mbabwire indiscipline zirimo mwebyiri nakubwira icumi ntabyo kuvuga ngo umva nkubwire na kuvuga ngo umuntu ngo ndesipurine ni umubyeyi kandi none se barabose bahuye nabo nabonaga buri wese ari kwifatira selfie party copy imbere rusini inyuma kibonke abasari hari aba yatumiye abanyamakuru muri rusange akada naba content creator nako aba content creator uri kumva mana buri munagira umunsi w'ibyo ngibyo ntago ari ibintu bya danger nabo ejo mwahura n'undi oyo ibyo ntago iyo kuvuga ngo kwibuka kugira nyamana wiziriye umugisha nge none kongere buriya nge ikintu ntakunda hari ibintu abanyarwanda bihaye niba umuntu yigiriye amahirwe sinzi n'uwamuhamagaye sinshaka no kumenya niba mugenzi wanjye ngiye yagize amahirwe agahura na president ntabwo ndi burakare cyangwa mbabare ariko no brain nkubwire hano ukuntu reka nkubwire hano ukuntu umuntu yanditse sibyo ngo ikosa navuga ko Knowless wenda yakoze yabaye selfish wenda abitewe n'abandi bamuba hafi akora liste ye bwite y'abantu be ba hafi yiyibagiza twibuke ko bari kuba abahanzi mo especially ariko ikikwereka ko yabigize cyangwa babigize very much personal banazanyemo abakora business so ikosa ni rya no restaurant haya agaciro kumuhanzi mugenzi we unamutuye hafi adaho ubundi hari aho ngo baba batanze na liste wenda y'abantu ntarengwa bagomba kuba baje ibyo byo ni ibisanzwe ariko se no brain nange reka nkubaze sibyo umuturanyi wanje sibyo umuhanzi kazi mugenzi wanje utuye ku rugo kurundi bwiza atuye hagati yabo bose sibyo nimba nka Knowless uko nge ndi kukubwira uko mbitekereza yarahavukiye ahubwo yego nyine atuye hagati yabo yarahavukiye uriya nikavukire uranu umwana abantu babyumve bwiza nikavukire yo mu Bugesera nikavukire kabisa noneho niba muri mu mafoto twabonye harimo abatari wenda abo muri famiye yiwe uri kumva harimo wenda tureka mbyite ngo ni inshuti ziwe sibyo nk'umuntu wari ubonye iyo opportunity ntago ubu iki gikorwa bari bagiyemo ntago ari cyo guhura na president gusa sibyo ubyibuke harimo igikorwa cyo kubagabira sibyo cyo kubatamo president ndibuka nta guciye mu ijambo president afata speech yaravuze ati k'abantu bakuru titwe tuba twarakoze kera yego pe ati tugira gutya ati tukareba no ku kantu dufite ati tukanabagabira nuko yavuze n'ukuri pe barabagabiye rwose nibyo nahere twatangiye turimo turatera story ngaje abantu bari gutera story kuvuga ngo mwe ngo mamuzi ngo iriya ngo ni inka gusa ngo inka ya perezida ibihagaze miliyoni 15 ariko ibyo wenda ni brage z'abantu abantu urabizi babatera story z'ukuntu ibintu babyumva bitewe n'icyabaye so hanyuma nobre uri umuturanyi wanjye uri umuhanzi kazi mugenzi wanjye turaturanye urugo ku rundi sibyo habayeho iyo opportunity yo guhura na perezida si ibintu bibanwa na buri umwe wese wenda kubera ariko wavuze nobre hariya Knowless yarahagaze arimo aravuga nawe bahaguhagaritse ngo ugende uvuge wavuga navuga gusa rwose agira umuntu nanakisabira urakoze cyane buri muntu wese agira umunsi we kandi uri gusaba arisabira ariko niba baguhaye amahirwe yo kuvuga ngo okay muzaza mu rwuri niba ari mu rwuri nibyo mu rwuri mu rwuri uri kumva kuza gutaramana na perezida wacu ananabagabire sibyo ese
nk'umuhanzi ubimazemo imyaka n'imyaniko ukaba ubizi neza yuko uturanye n'umwana wahavukiye kavukire wowe ni iki kintu cyakubuza kuba wamufata nawe ngo umushyire kuri liste ko washyizemo seriste yabo bandi bakora ibyo ko washyizemo seriste ya Medisare kandi atara ko washyizemo seriste yande nande kandi batabarizwa wenda no muri rebo yanyu batanabarizwa no mu baturanyi banyu sibyo bitwaye iki kuba nawe wamushyiramo nk'umuhanzikazi w'umwana uje ejo bundi uri kumva kandi ikindi iyo yisabira aha uyu muntu arakoze kabisa iyo yisabira we ku giti cye kuriya we akabyisabira ku giti cye hari nubwo wenda iriya opportunity atari kuyibona iyo yisabira ku giti cyiwe ariko yasabiye muri rusange ariko Brian ntabwo nk'abaturage uretse nyine nk'abaturage nibyo ari kukubwira so wese ubivuze yasabye nk'abaturage yasabiye abaturage ntiyasabiye abahanzi yaha ntabwo yasabiye yego pe icyo cyo nakivuze kuva kare katugeze asabira abahanzi ntiyigeze asabira abahanzi ntabwo yasabiye abahanzi ibyo babimenye ariko iyo aza kwisabira nawe wenda ku giti cye hari ubwo bitari gukunda ariko kuko yashyizemo ikinyabupfura agasabira muri rusange ese Noble wowe urabishyigikiye yuko niwe wari ufite ijambo rya nyuma ryo kuba yahamagara nk'uko yahamagaye abo bandi kuri telefone akababwira toke nagushyize kuri lisiti y'abantu bazajya mu rwuri rwa perezida kujya kugabirwa sibyo kubera iki yasimbutse akajya guhamagara abarenze abatuye wenda tureka tuvuge ko atari n'inshuti yiwe da sibyo reka tuvuge ko atari ishuti yiwe da ariko n'umuhanzikazi baryanye kampeni bro iri vumbi bararyanye uri kumva iri zuba baritigitanyeho ni umwana baturanye urugo ku rundi wowe utinya imana mujye mureka guhishira no gushaka kujya ahantu hamwe ibi bintu wowe urabishyigikiye njyewe ngiye kubaha point of view yanjye ukuntu ibintu mbibona kandi ndanabaha fagiti nk'ebyiri zishobora gutuma Bwiza ashobora kuba ataragiye point ya mbere Knowless asaba reka mbabwire hari abantu benshi bamaze guhura na perezida harimo abanyamakuru harimo abahanzi benshi mu bantu bamaze guhura na perezida Bwiza arimo Bwiza yagiye mu rugwiro sindi niba mubyibuka ariko ntibamugabiye urugwiro ze baramugabiye reka twe dufite ikibazo cy'uko babagabiye wa muntu nyine urumva abanyarwanda ndagira ngo hari ikindi kituraje ahangaha ni ukubera kari akantu ko kubagabira akantu ikintu cyitwa akantu akantu urumva reka mubwire buya reka tujye tumenya nahura na perezida na patikope yafashe serifi na kibonke yafashe serifi na abantu bose baba social influencer bafashe amaserifi yewe nanjye ariko ubonye na Brianne ngo mfate uzi kuzesa wari uhagaze ku murongo w'imbere ariko buryo ubanza yaragukoze mu ntoki ego wamana we ndakubwiye ngo yaje kuri stage kuva twatangira kampeni niyo stage yonyine yazamutseho y'imusanze ubwo rero guhura na perezida twese twafashe izo serivisi ariko akantu ko kugabira we rero murekepabyane hari ikintu mutari abanyarwanda bagomba kubanza bakamenya ikintu bita umugisha ubu kintu cyitwa umugisha mw'abantu mureke mbabwire ibaze kuba umwana avuka reka mbaho urugero ruto cyane buriya kugira ngo uvukure umwana wa perezida ni nk'umugisha ni imana iba ikwihereye umugisha cyangwa nko kuvukura umwana wa Bill Gates umva nk'icyo kintu uba utazavunika uba uzabaho neza ubuzima bwawe bwose nta nzara nta haso ibingibi Brian yirirwamo ku masteji ako Brian usko nakubonye uri kwemusinga noneho nahise mvuga ni Brian noneho umuhogo uraza gucika reka ucikwa se hari umurara ibyo ngibyo reka imana iba yarerega buri wese imana iba yaramwereye ucike se mbeho gute exactly cyangwa kuvuga ni haso rebura n'ukuntu uba wihirinze Brian ndabizi baturi kumwe ahantu henshi ndahagera uburi urakora pe urakora uba wihiri ariko ikintu none nshaka kubwira Brian ikintu cyitwa umugisha n'iki hari abana migishira rutana Knowless rero reka mbabwira gato Brian Knowless asigaye atandukanye n'abantu bahanzi b'abanyarwanda kazi bandi nabo n'ababagabo batandukanye nabo Knowless naje gutsanga ni wa muntu uzi ikintu bita guprofita okazio ubundi bavuga ko umugisha uwo mugisha iyo usanze cyangwa se amahirwe aba amahirwe iyo asanze witeguye kuyacakira ibaze ko Knowless ku munsi yahawe iriya speech ashobora no kuba ari bwo bwa mbere agiye kuganira na perezida na 2017 numva yarakoze muri kampeni yiwe ari bwo bwa mbere agiye kuvuga amenya kwisabira kuzasura perezida
muruhongore ati ngiye president mfite ikibazo iwacu twagize ibazo batwiba umurima ati wende uzam ariko we yisabiye gusura president kandi president wacu n'umwana mwiza reka tubanze twemere ko Knowless azi n'ubwenge sinzi ukuntu yagisorejeho kiriya kintu cya umva Knowless azi ubwenge wa mwana n'umunyamugisha tugarutse kuri bwiza rero reka mbabwire ikintu mugomba kwemera cyo wabishaka utabishaka uriya ntago ari umugisha wa bwiza kuba taragiye hari ahantu iriya no kaziyo kubaho nka rimwe mu buzima iriya kuba taragiye ni ikikwereka yuko biriya bintu ntandwo nyine yari kugenda nyine ni kwa kundi bavuga bati ibyo nawe wibivuga gutyo no bre nawe wizaramo ibintu ibyo nubwa none wivuga ngo nka bya bintu umuntu avuga iryo ngubwo nyine ngo nuko byagombaga kugenda nase ibintu byose bikubaho ni hari ibikubaho utabiteganije hari ibikubaho wabiteganije ntabwo byose yatavuga n'ubundi turabizi ariko biba bigomba kugenda rero gusa ikintu kimwe cyonzi ikintu kimwe cyonzi ntashobora ku kandi nanje mbere yo kujyana yo ndi muntu wari we wese nabanza ngiheraho ngaheraho nabandi nabandi ruhande ntabwo najya kwibuka ntabwo najya kwibuka gutwara no brain nsize mwaye nka rero mbuze umuja nsize jihad da Sharon uri kumva cyangwa nsize pesa ntabwo bibaho uri kumva kandi kindi nanone twibuke yuko baba bamuhaye umubare ntarengwa nawe bamuhaye ubushobozi yaterura ya umva none se ziranizo shuti zonye nafite ariko zirani cyo tizahabo za hafi yabo buriya kuva kera ego nyine nibyo ndimo ndavuga ni nawe iyo bamuha uburenganzira bwo kuzana benshi ngira ngo wenda nawe afite n'izindi shuti ze nyinshi yari guterura akajyanayo ariko wenda buriya bari wenda habaho kumubwira ati ugomba kuzana uyu mubare ntarengwa aho nanone Knowless ntabwo tugomba kumubreminga ko nawe baguhaye opportunity ngo uvuge ubwire perezida umwisurire umva wakikunda wakihere wa nyine wabyiherereza wenda ibyuko Gizari yarabonanye na perezida ibyo nitwabigarukaho ariko abagiye kubona nawe ejo bari bagiye kugabirwa ariko ntabwo topic inkuru yari ukugabirwa buriya yari ugusura perezida urasekeje yego ye yarabivuze ariko rumbo yasabye perezida n'umuntu uhagarara ku ijambo rye yavuze ati twe twakoze mbere n'akantu tuba dugafite twabagabira wumva iki kinyarwanda ako kantu nyine yarakavuze ariko nyine iyo bijemo uyu hise ujya kuri point ukavuga ngo topic no mean code mean icyari kibejanye n'ukugabirwa ibyo ngibyo ni nko kuvuga ngo wajya gusura umuntu ngo ugiye kurya none se waruzi ko ugiye gusura umuntu nturye uhubwe ni nkuko wajya mu gikwe nturye ubwo ukugenda ubuvumira kuri ntabwo ko abantu batariye ariko cyambere ni ugusura ariko usura ibiki uza abantu basuye ariko rwose ariko perezida ni ntabwo ubwe yuko uza abantu bamaje kumusura baramusura pe n'ubu bazamusura urwo rwuri rwe bazarusura ariko ikiva muri urwo rwuri nicyo kibazo gikomeye cyane wijya rero kubica ku ruhande ngo twibigira ngo gusura kugabirwa nicyo kibazo content inkuru hano ni ugusura no kugabirwa ndakubwiza ukuri yuko gusa njyewe umva wajya gusura umuntu uvuga ngo ugiye kurya akareka ubwo se ngo nta muntu usura umworozi ntamugabire ntibibaho nakoze uko bya bintu birenze nta muntu ntibibaho ariko reka nkubwize ukuri ibi bintu abantu bareke gukomeza kubitindaho n'ejo batazakomeza babitindaho ngo babivimuzi godfather mbonye avuga ngo ejo ngo bazabivimuzi nta bintu barinda kuvimuzi ngewe kuri kote okay kuri kote ya bwiza ndabyumva pe we yagendeye ku nkuru banditse yuko abahanzi ba Karumuna batuye Karumuna bagiye gusura urwuri rwa perezida akavuga ati nanjye se ntago nibona kandi kuko n'undi muntu wese yabitekereza akavuga ati se niba umuhanzi kazi bwiza nawe aba muri Karumuna kuki atibonyemo icyo ni ikibazo ariko ku rundi ruhande sibyo ku rundi ruhande nka Knowless nanjye ndi Knowless nkabona amahirwe yo kubwira perezida ati tuzagusure akabinyemerera uri kumva nanjye ntabwo najya gutekereza kuri runaka wiriya ku yindi kampani ya management none reka tube serie yego reka tube serie muri ibi bintu
yego yego ubundi wowe aho ndabyumva aho ndabyumva kabisa nago wajya gutekereza nago nzajya gutekereza runaka nago nzajya gutekereza runaka nsize abantu bari muri lebo yanjye bro aho ndabyumva inchuti zawe sina lebo kuko nago Tom Cruise abamo ariko Tom Cruise ngiye rwose nange president nanumira nange Tom Cruise namwijyanira kubera se ara bahanzi gemba mbona ari abantu beze rega ni nabantu bandi bazi bagirishaza bagira amashyari bagira n'imitima mibi ariko ngemba mbona nka Tom Cruise ikintu cy'ambere VR kambwira abantu ikintu bari abantu muri kina music cyo mbazi ko kondeka tunabivuge gutyo abantu muvana mana mutima muri ibi bintu my friend yego buri muntu wese agira amaranga mutima ye ariko ntago bwiza ba muri management label yitwa Kickers ubwayo ni company sibyo ntago rero bagutumira ngujye gutekereza ku yindi company sibyo usize abavandimwe n'inshuti zawe niba bakwatsa abantu 10 buriya urahera ku bantu mugendana cyane rwose umva icyo kintu none se wajya gutekereza ubwo najya reka mubwire buriya agiye gutekereza gutyo araza kujyana bwiza ajyane manager we urabizi bwiza naga yagenda wenyine muri kumva icyo kintu ni company n'indi company kandi noneho ni umuryango wa Knowless yasabye nk'umuturage utuye hariya iki nawe utangira kuvanga ibintu mukanyu uravuze ngo yasabiye Bugesera none bigeze ku muryango ariko yajyanye nyine umuryango we na n'inshuti ze umuryango we papa Clement hey yajyanye rega Knowless rega mureke mbabwire bira bintu ni Knowless wabyisabiye kereka yaba ari nk'ikiraka cyabonetse muri ministeri bakavuga bati mbo iki kiraka abahanzi bagomba kugikora mu badushakire tukabanazanya barije biriya ni ibintu Knowless yisabiye twese tubireba kuba rero yajyana inshuti ze nge mu byukuri sinzi ibintu biri kubuzamo bindi na amaranga mutima cyane kurusha gutekereza nko kuri Knowless biri person sinzi ribu ukuntu byumva Bria wowe tutabeshye ubu wagenda ugatekereza undi mu DJ cyangwa wajyana inshuti za ako nk'ubu ngubu Knowless yanyishye turira oya mureke Bria tuvugishe ukuri ubu usabye nk'umu DJ utuye Inyanza bakakubwira ngo muzagenda bakakwa Kariste wajya gutekereza DJ Bisoso nago bishoboka ibyo bintu ntibyagorana byagorana none akandi kantu hari igihe usanga abantu batanaziranye ako nako mureke mbabwira batari n'icyo none sibwo ukabuvuze yuko bwiza na Knowless bataziranye cumi yanjye bashobora kuba abaziranye byam urabizi n'icyo abaziranye ariko batari ariko nibyo dabashobora no kuba baziranye cyangwa banaturanye naho ngaho ariko wenda batanavugana atanavugana tujye tureka ibintu by'amarangamutima rero ntago ushobora buriya kugendana n'umuntu mutaziranye buriyane biranavuna vibe ziba zimeze urebe hari igihe umuntu abayikeneye vibe ziri positive rero kujyana n'umuntu mutaziranye mutari nabonye Knowless yironda ntago njya mubonana n'abandi bantu bagiye batandukanye ntago ari ukwironda buriya abahanzi benshi bari muri industry ni bashya oya mumbabarenge n'abandi kubivuga mu kinyarwanda gifumana nago mbwira irindi jambo bakoresha atari ukwironda kwironda ni ubwo ni jambo ribi Knowless ubwo navuga ngo Knowless ntagakunda ibintu umva nk'ubusobanuro buriya nge Knowless rebe kambwiye Knowless yabaye umumama icyo ni ikintu ugomba kumenya Knowless rero ni umuhanzi mukuru si ukwironda kuko hari n'imyaka yamaze atagikora umuziki sibyo nta nubwo rero ari ukwironda kwironda ikintu ushatse kuvuga kwironda ni umuntu ugenda nyine akajya ku ruhande atashaka kuvugana n'abandi bantu ariko Knowless ngiye nagiye no kumusuhuje ejo bundi muri campaign nari mubonye nk'umuntu w'umufana ndagenda mwisuhuriza simvugana nawe cyane ngo mvuge ngo iki ariko ikintu nzi nuko afite management iri serie rero ntagara ukwironda ahubwo ni umuhanzi mukuru uzi level yiwe namwe ariko mwibaze kugira ngo president ajye ahantu baguhe ijambo muri ako karere ugira ngo se nuko buri umuntu baba bibakwize y'ukuri smart mwese president yaje mu turere mutuye mwese se babahaye ijambo
kugira ngo se baguhe ijambo bisabye se buriya ko ntuye kicukiro wabonye ari ijambo bampaye bararisabye se ahubwo se nzaho barisabira ariko oya none se muri bano bose bari hano ninde wakiriye ubundi buri buri karere muri aho nagiye bahamagaraga umuntu waho akaba ari uza umwe akavuga ati njyewe nk'umuturage wa hano harya buriya wowe utuye hehe rekarekanye ngenda nturagura ahantu hatandukanye ubumnibere mu gasarenda nabwo turanakodesha ntabwo tuba dutuye twebwe sinzi ntabwo dutuye ngo dufite amatura kodesha Kigali rero muri mwese nta numwe nabonye bahaye ijambo mwese muze hano none se ntabwo buri muntu wese bamuha ijambo bafata nk'umuntu umwe cyangwa babiri emi ni wowe witwa ngo TV show 250 mbe nk'ubrotse se nk'uyu nguyu utangiye gucurika intoki nta n'umuntu ubuna muzi ngo yange mitambakuraho ndabirukana ariko ibyo ndi kuvuga si byose none se Brian buri muntu bagiye bahi ijambo umva mbabwire ikintu kimwe rero cyo bwo mugomba kumenya aho manager urakoze kuza pe ndababaye kuba no Brian yarari ari kutubwira udahari sibyo Norris ariko nukuri ibi byo birumvikana mana ngereka babwiza ukuri ngiye wiye ikintu numva ntacyumva mvuga ukuntu ibintu mbyumva nkabikira ku Rwanda mu byukuri nange reka mbabwiza ukuri ari ngiyewe bahaye opportunity yo guhagarara imbere ya president ngasaba ngo tuzaza kubasura hanyuma rero bakagera igihe bakamereza liste y'abantu bagomba kuzaza gusura ntarengwa mu byukuri ntago najya gutekereza kuri no brain insize jihadi duhorana dukorana w'ishuti yanjye kigeretsewe sibyo nanjye nareba muri ba bantu banjye noneho harimo kugabirwa nareba muri za nshuti zanjye za hafi akaba arizo bajya kugabira icyo kintu cyo rwose ndacyumva pe imbere y'Imana ndacyumva ariko none se wajyana nde buriya tutabeke wasaba perezida kuzamusura ukazajyana aba DJ bose ngo kugira ngo abona ngo bagire ayo mahirwe oya nako bishoboka bwiza ndamukunda na Claude turirirwa ariko wibuka yuko muri ino industry yaba arimo n'agashyari ko kumva yuko wende ntago mbivugiye kuri bwiza na Norris ariko misanzwe barimo n'agashyari ko kuvuga ati wenda ngiyewe niba mbonye birunaka ntabibone ariko nanone ukongera ukibaza Norris se ko ari umubosi nubundi Norris hageze uburano kugira ngo bwiza hagere byamufata nk'indi myaka nkingahe mikeya cyane kuko nawe arakora sibyo ariko rwose nanjye nago nabo president bama uburenganzira akambwa ati Bria ubu none abambwiye ngo DJ fata abantu 10 nimwe muzaza kuza mu rwiri niba ari mu rwiri mu rwuri nako ngiye banza n'inka nani yo banama wa muntu we mbaye ntanamenya n'ahantu bazitangira nibyo bintu byabo by'umukumbi sinzi ikintu babyita kabona reka umuntu ajye nanjye regumba mfite ishaza ubu bazahamagara jihadi ngo natwara abantu ajye kuvuga ngo agiye guhamagara ngo runaka ansiga nyibagirwe azahamagara Sabe wo ku Isimbi TV ntabwo bishoboka ibyo bintu pe Sabe hari n'igihe wabona batari inshuti batanavugana cyane kandi ikindi Norris wibuka yuko nawe afite umutware ntabwo agomba kwifatira imyanzuro byanga byakuza nawe afite oya ibya management se nibyo turiho ajya kuvuga yavugiye management ko yavuze ku giti cye oya have ibyo ngibyo no bre ntabwo byo twakora yaravuze ati njye n'umugabo wanjye tuza gutura hano nize kuba ari umugabo we bikure muri management reka kuba ari umugabo akaba ari na manager w'ibyo se bivuze iki none se Brian umuhanzi niwe ufata icyemezo cy'ibintu byose turashize rero yasabye nk'umuryango ntabwo yigeze asabira rebo ibyo birumvikana ariko ibyo byose ariko kandi no bre ibyo uri kuvuga byo birumvikana pe ijana kurindi ntago najya nibyo nari kugwa ni nkanje DJ none abamamaga kambwa ati Brian fata abantu batanu nimwe muzaza mu rwanda Brian reka nkwibariza akabazo Brian reka nkwibariza akabazo ana nyagasa umunsi umva mubwire Brian umunsi wa mbere nza kugutaka bampaye nimero za manager wawe nza kugushaka nge gateka bagwaye nimero ya manager wanjye ngingira manager oyi icyo giye wari umufite nge Brian kuva naza mwino mihanda nta manager ngira naramubuze uzikusekeje nagiye kumureba
niwe wamuje nawe na muntu ugira manager kuva naba aho kuva naza muri bino bintu na manager ngira penda kubwiza ukuri Buriya wiriwe wiriwe protocol wiriwe umeze neza meze neza sewabonye ikintu kemenika abari marafata imyanzuro Buriya impamvu nari nzamutse nuko nanye nari numvise ndi mu bantu bikomwe Oya nta muntu wagukomye. Shubu hano buriwe reka nkubwire Kemini kuri no miyanda. Buriya yagerageje kwiyoroshya. Cha yiyoroheje umise. Suyungu iba afite internet. Nga. Kemini ufite internet mbariko. Cha umuntu nta internet afite. Oh, kemini kabaguza amayinite ya turuwasa yibaza kugende. Murimo muranyumva? Eh, turakumva. Umuntu ari ukuntu umuntu ahita guhamagara kandi yaguhamagaye network zirabura. Eh, okay. So, Buriya njewe rero impamvu navuze biriya nuko wenda nimugoroba ubundi ibintu bijya gutangira byatangiye mu buryo bubipe. Hahandi usanga umuntu aita aho kugira ngo uze urebe aho ishu iri umuntu agatangira atukana kabishyira akanga agatangira atukana akavuga ngo umuntu uyu n'uyu nta kindi agamije usibye gusubiza abantu hasi nyuma aka nyine ugasanga umuntu atangiye gutuka mu byukuri ataramenya ni cyo kintu kibyishye nyuma ariko nkanje wenda na nombre narabizi dukunda kujya ahantu PK yanaje kabone nubwo yaba ari impamvu zacu man ibi bintu bisaba process ntago PK ari umuntu bahamagara cyangwa ahamagara kemunike cyangwa ahamagara n'uzo bavuge ngo ugiye gushaka urutonde rw'abantu runaka ubatuzanire ni ibintu bakubwira ngo zana urutonde urwo rutonde bakarureba akabaza ariko se ubundi umuntu koko akwiriye guhura na PK sibyo wenda nubwo nazi ko endeje umuntu ariko byagenze kemunike kuri no nturo ntago ari yego aho ngaho wenda niba atari ko byagenze ndetse umuntu wari ufite choice birashoboka ariko ndagira ngo hano twibukiranye ko buriya twa kwita no ku myaka. Ura Knowless ni umuntu maze imyaka hafi yatangiye nko kurimba reka dufari reka merewe naho muzi muri 2010 kuzamura. Sibyo? Urumva ni umuntu ufite experience mu muziki, ni umuntu maze igihe kinini, ni umuntu wari ufite n'inyota yo kuba ashobora kuzahura na PK ariko nyine uyu munsi akaba aribwo byaciyemo. Ngo pe. Ushobora kwibaza niba bikunze nyuma y'imyaka 14 cyangwa 15 akaba aribwo ahuye na PK. Kubera iki niba bwiza amaze imyaka ibiri aririmba nawe adashobora kuzajyana noneho amahirwe ahubwo yo kumusura mu rugo iwe nibyo Nobre naho zagira buriya umugisha w'umuntu ndetse umugisha w'umuntu uragendanwa ndetse umuntu afite umugisha we ikindi amahirwe umuntu agira mu buzima ndetse no guhura n'umuntu runaka ntago ugomba kudiskita uvuge ngo kuki nge ntahuye n'uriye icyo gihe iramutse unabikoze byerekana n'ubujije niba aba influencers cyangwa aba content creator baragiye bagahura na PK nge nkaba ntarigeze mbonekamo iyo kemunike nza nkandika nkavuga ngo kuki abandi bagiye guhura na PK nge nkaba ntahuye nawe nkajya gukreminga ese icyo gihe ninde muntu bita ikigo cyangwa ninde muntu bita ikimara no wa comprehending no kuvuga ngo guhura n'umuntu runaka bibari mishyari eh guhura n'umuntu runaka na mahirwe umuntu agira mu buzima udashobora kwirirwa udiskita cyangwa ngo ukumva ngubwire Nobre ushaje kugira ibintu by'ishyari ubusubungiye nako mba n'igica ariko reka mbabwize ukuri umunsi nahuye na PK muzamba barebuliwe ye babawe nahuye na PK namusaba umwenda yari yambaye akawuma nkaho twara ariko kubera ko buri muntu wese abafite amahirwe yo guhura nawe ariko ntayabone kandi aramutse nayabonye ayo mahirwe yazabyaza umusaruro ariko mu kintu cya mbere hanga tugomba kwiga nuko guhura n'umuntu cyangwa kugira amahirwe mu buzima ntabwo ugomba kubikreminga ahubwo wowe ureka ukavuga ngo ibyiza biri imbere ahubwo wenda ukishimira amahirwe abandi bantu babonye ndetse ukanabafelicita none se Kemini umva ikibazo ahantu cyavuye no kuba kandi barahuye ari amahirwe ye ibyo ni byiza pe uburi umuntu agira amahirwe kandi wibuke ko nabwiza nawe barahuye bura wenda n'undi wavuze tubwo bwiza huye nawe nanjye wenda nzahura nawe ikibazo cyabaye kwandika ngo kuvuga ngo prezida yahuye n'abahanzi batuye muri Karumuna ibyo bintu ariko ngira ngo byanditswe na presidence sibyo yego byanditswe na presidence kandi presidence niyo
niho hantu tuba dukuye dukura amakuru ari none se iyo banditse ngo abahanzi batuye Karumuna mbabara abasi icyo ngicyo gitindeho kwandika ngo yahuye n'abahanzi batuye Karumuna kandi bari abahanzi hafi barabageyeho hafi bose ntabwo batuye Karumuna ha ahubwo icyo nicyo ni aho niho twagakwiye kwitwa byagenze bite na Fireman niho ngasize yatuye mureke twige kuko hari nabandi Fireman n'abashaka ari oya hari nabandi bashaka kuba batuye yo ariko ahubwo byagenze bite kugira ngo nyine umuntu abatuye aho hantu ntiyisangemo kandi nawe yarari muri abo bantu bari bakenewe yego icyo nicyo nshaka aho kugira ngo tujye yo ngo Noresing afite ishyari uyu nguyu ngo Noresing buriya ngo niwe muntu ngo wa mbere ngo oya ariko oya ibyicari byo umva Kemini oya ibyicari by'abantu babireke nta ishyari n'uwa byanditse yuko ari ishyari na ishyari Noresafitiye bwiza kuko ntibangana yaba ari mu myaka yaba ari muri iyo mafaranga n'iki ntago bangana ntago nibaza yuko Nores yajya kugirira ishyari umuntu batananga cyane bari muri competition ntanubwo banahuje generation Bria yego ntanubwo banahuje generation ibyicari byo hoya nta birimo pehoya rwose na kuvaho ibyicari byo bivanemo reka twige Brian ndabize muratohoza we na ba jihad turabemera ahubwo ni mwige reka twidushake ni yihe mpamvu byagenze bite liste yatoranyijwe gute maybe wende cyane ko yaratanze urutonde cyangwa ugasanga bajye bahamagara buri muntu bakamubwira ngo uyu munsi muraza guhurana n'uyu nguyu sibyo birashoboka kubera ko ntago tuzi ibyabereye muri office cyangwa muri office ya perezida cyangwa uko bigenda niyo mpamvu biriya bintu ni ibintu tugomba kwitondera ntago ubuzi protocole yabyo uko igenda umva ahubwo wenda kuko tunagiye no kubijyamo mu mutekano wa PO wa perezida cyangwa uko ibintu bigenda waba ugiye no gukora amakosa umva ngo ubwire Kemini natangiye mbibwira ngo perezida nihagira umuntu ufata perezida ngo mugiriwe wenyine ndi kubona hano abantu bamaze iminsi barifashe bagafata pike bakamugira bagashaka kumugira uwabo wegire bakagira ngo ntagari uw'abanyarwanda attention uyu musaza nakagira abantu bamwe bamufata bagundire ngo bigire nkaho wagira ngo ni uwabo nibo bonyine yagenewe nibo bonyine yarebewe kubahane pike ni uwacu twese fasha kuko njye umunsi mwambonye bantumiye cyangwa se nagezeyo cyangwa nahuye n'umwe muri bo umba Brian umba ubwire Brian na uzanyira Brian ahubwo nashaka kwibariza jihad ikintu jihad uri kunyumva tutabeshye wowe uramutse usabye kujya guhura na perezida wajyana abandi ba content creators bo kuri YouTube gabanyiriza turi mu karumuna. Ugawe ndabamusabye nk'abantu 10. Turi mu karumuna. Turi kukubaza kugira ngo kuko ntago ari ikibazo cyo kujyana no mu karumuna kuko ntago Noresi. Turi ku kibazo cyo mu karumuna. None se icyaba content creator se sinabonye ariko Jihad ntago ndi kumwumva reka mbe nange ntago ndimo ndamwumva kabisa. Ntago ndi kumwumva. Nge ndi kumwumva. Nge ntago ndi kumwumva. Ntago nange ndi kumwumva. Reka tumugarure. Mugarura gusa Brian ngiye cyo nangiye kubabwira sibyo man umugisha w'umuntu uravukana kandi guhura n'umuntu ntitukaje tubidiskitaho niba Brian niba agize amahirwe tugahura ariko Kemini hari ikintu ndi kukubaza ukagica ku ruhande ukanakirengagiza kuba umugisha w'umuntu pe ndabyemera nk'uko nange umugisha wa Brian si kimwe n'uwa Keminike nta n'umunsi umwe tuzahuza umugisha ko buri muntu wese afite iby'Imana yamugabiye n'iby'Imana yamugeneye kandi ibyo bintu mu gihe cyose tukiri mu isi y'abazima iby'Imana yatugeneye tuzabibonesha amaso yacu ariko mfite ikibazo haranditswe ngo abahanzi batuye mbabarira icyo kintu cyumve abahanzi batuye mu Karumuna bahuye na perezida ndetse aranabagabira okay Brian njyewe ntangiye gutekereza reka nkubwire ukuntu byagenze none sibyo reka nkubwire ukuntu byagenze noneho ahanga ndikosa ikosa ryaba ryarabaye wanditse sibyo ariko nabo nabonaza yuko iryo kosa rya sinzi impamvu muri kubica ku ruhande reka nkubwire ukuntu byagenze none njyewe reka duse nk'abavuga uko byagenze ngiye nkurikije uko nabibonye yego Knowless nyuma yo kwakubusabe perezida atanga amabwiriza akavuga ati noneho
babantu bashaka duhura ndashaka duhura bagaha Knowless akamubwira ati noneho president arashaka guhura namwe uri kubyumva yego pe Knowless agakora lista akavuga ati noneho ngewe nzazana naba ngaba sibyo niba tarigeze atekereza bwiza sibyo ashaka kuba tarigeze wenda ahita muza mu mutwe ariko nahantu ahubwo mu kujya gutanga uko ibintu byagenze uko igikorwa cyabaye ni usanga banditse ngo president kuko yahuye n'abaturanyi sibyo ariko ntago yigeze avuga ngo ngiye guhura n'abantu bo mu Karumuna ahubwo umuntu wanditse yaravuze ngo president yahuye n'abantu bo mu Karumuna baturanye ibyo nakubwiraga ngo wenda ngo ryabikosa ryuwanditse habaye ikosa ryo guhita ba specializer ahantu bahuriye cyangwa akagari cyangwa umurenge bari barimo ni ryo kosa ryabayemo ariko ntago ubundi byawe byitezwe nge ntago numva ko byari byitezwe ko agiye guhura n'abantu bose ari itegeko guhura n'abantu bari mu Karumuna sibyo kubera yuko na Knowless asaba yasabye ku giti cyewe n'umuryango niyo mpamvu rero wa mugani nuko babivuze baramutse bagwaye amahirwe ntabwo wafata kemu niko usize jihad ntabwo wafata kemu niko usize bagenzi bawe mwirirwa nabo ba DJ bandi ujye gufata kemu niko sibyo buri muntu wese akurura yishyira bwiza nawe nagira amahirwe bakamugeraho nawe azakurura azatwara na azatwara abo yifuza nawe agende yishyiriye ntabwo bwiza yareka kujyana Claude cyangwa abantu bo muri Kikasi bagiye gutwara abo muri Kina Music aho hantu mureke two kubigeramo ibintu by'ibibazo ngo hajemo amashyari buri muntu wese agira iby'ishyari byo twabivanyemo pe nta shyari ndahanga gutugira n'amahirwe noneho iko kereka ahubwo wonwe nituvuga ngo ikosa ryakozwe n'uwanditse kuko yanditse yuko president yahuye n'abahanzi bo mu Karumuna kandi muri abo bahanzi batuye mu Karumuna na bwiza barizwamo ntawe twabonyemo naho ubundi kuba Knowless we bamuhereza invitation agatwara abantu bari around ye cyangwa se inshuti ze iryo byo rwose nta kosa afite kuko nanjye ari ngewe nanjye ari ngewe batunguye bakabimbwira najyana inshuti zanjye kandi wibuke yuko president yagombaga kuzuza ubusabe yasabwe ntago president yagombaga gutegeka abagomba kujyayo oya ibyo ntabwo binamureba maskini ntabwo binamureba rwose bamuhaye liste kuko nanubwo ndahamya neza yuko president atana na uvanyeho na president nanubwo ashaka ko atanazi yuko bwiza ari hatuye muri iyo delegation yiwe ntabwo bazi yuko abo bantu batuye mu Karumuna cyangwa batatuye nta n'umuntu wo bireba so rero urumva icyo ngicyo no gusanga president yaramenye ko ba Knowless batuye hari yuri ya munsi yamubonye urakoze cyane rwo ibyo byo ndabyumva eh oya kandi ahubwo ariko biba bimeze bo nta arega ntago ngewe bwiza iyagenda nawe bakamugabira byari kuba byiza ariko turi kwibaza Knowless ayarasabye ajyana inshuti ze ntakosa ririmo ntago wajya abe na rito kuba utari mu nshuti z'umuntu ibyo ntago wawe mu braminga mwese mufite inshuti oya kubera ukuntu nanjye niyizi umva ngereka mubwiza ukuri nanjye ntabwo najya mbanje gutekereza ko icyo kintu nanjye nagikora niba nanjye bamamagara nkajyana inshuti zanjye nkajyana n'abantu bo mu muryango wanjye nakosa na rimwe ririmo ahubwo icyo twagenderagaho tuvuga nuko handitswe ngo president yahuye n'abahanzi batuye mu Karumuna ahubwo yego icyo ngicyo nicyo kibazo nanjye numva mu myandikire yabaye mu cyo kuvuga ngo president bisa nkaho hari ibintu byateguwe yuko agomba guhura n'abantu bo mu Karumuna none abantu bo mu Karumuna yahuye n'igice kimwe hari abandi batahuye kuko hari n'abandi bahatuye b'abahanzi nabo bashaka gukeremenga ko natwe niho dutuye kandi wumva na fayaje ari hatuye dukeneye guhura nawe ariko ntibyabaye so rero aho ngaho niho harimo ikibazo nkuko wenda ibyo ngibyo mwavugaga bazana no brainer dufate no ku bintu by'amagigi cyangwa iyo habonetse gigi iyo umuntu amamagaye akambwira ati ndashaka yuko dukora ikiraka iki n'iki sibyo kuri Twitter umuntu wa mbere ntekereza no Brenda kuko turahorana nawe yayibonye arantekereza ntabwo najya kureba umuntu wo hirya kandi wenda mu by'ukuri nta n'imishyikirano myinshi tujya tugerana cyangwa ntashaka no kumukomandinga ngo ibi bintu bikora gutya sibyo bivuze ngo ibintu byose iyo bigiye kuba umuntu areba umuntu umwegereye cyangwa umuntu bafitanye umubano wa hafi so ntago rero Knowless agomba kuba blamed yo kuba atarajyanye umuntu runaka kuko n'ubundi niyo hagiye kuba umuhuro w'abantu runaka ubuze nimbwa hari ubwo twagiye kubyina insinzi mu ntare none se njye gukuremenga kuko batamamagaye nta bindi bintu se bajya bamamagaramo nkajyamo ko mbijyamo se kandi aribo bamamagaye Knowless kuki mu bindi baba batamamagaye ibyo bintu njye kubikuremenga nuko nyine ubwo ntago icyo gihe nagombaga kujyayo kuko nyine bafite umubare runaka w'abagenwa icyo kintu mureke tucyumvikaneho nikimara kumvikana asige turebe ahubwo ni ukubera iki
wenda ahubwo dushaka kwiga tukava dushaka no kuvuga tuti bigenda gute kugira ngo umuhanzi asige mugenzi we kandi baturanye ibyo nibyo byiza twagakwiye kuba turi kwigaho byibuza kandi natwe turi kuvuga eh bigenda gute kugira ngo umuntu asige mugenzi we ndumva byafasha Jihad yaje Jihad ni bari busy sumba sibindarimo ase muri bwo garuka hano uri murashaka kujya he garuka hano njya he umva umva rwo gemba bwira ibi bintu iki kintu ishu yabaye iyo iramutse igenze neza ishoro no kubyarira abahanzi muri rusange akamaro cyangwa se ikabicira none twebwe hano turibaza ikintu kimwe ikibazo nyamukuru invitation iravuga iki ninde ushinzwe gutumira ukuvuga ngo voilà bon noneho tubwizanye ukuri nubwo muri kuvuga ngo abantu banditse baribeshya kandi na Knowless yaratumiwe we himuze gushyira amakosa kubanditse kubakoze kubapostinze abapostinze bapostinze ibintu baba nimba umbwiye ngo zana abantu abahanzi batuye aha sibyo ugaca ku muntu uhamaze imyaka na yindi kandi uzi neza nawe ko ari umuhanzi icyo ngicyo nacyo yarahavukiye nibivuze erega gutura n'uko ntabwo mvuze icyo kuhavukira buretse gatoya noneho birashoboka yuko ushobora no gutanga liste bakavuga bati uyu wapi uyu wapi kuko bibaho cyane ugatanga liste bakakubaza bati uyu si ngombwa uyu wapi mushobora no gusanga muri buno butumire icyo kintu cyarabaye ariko no tugaruke twibaze ni twebwe turi reka ibya invitation ntago tubizi nibya liste ntago tubizi reka tujye kuri poste kandi poste iranagaragaza n'ubusabe bwasabwe mbere nimba umuntu atuye I Kigali kandi ra poste na banyirayo barayipostinze yego cyane ugise hari harimo amakosa nibavuge ngo bayakosore yego ikindi tugaruke ntago ushobora kunyumvisha nimba muvuga ngo ni umuryango we neri ngabo ntago ari umuryango wa Knowless uri kumva ntuzenya yego ariko nyine tandukanye niyo mpamvu tugomba kubitwara gutyo ahubwo njyewe iyo biba byanditse gutya bakavuga bati nyakubahwa perezida wa repubulika yahuye n'abakore n'ababa muri rebo yo muri Kina Music aho nta kintu nagombaga kuvugaho rwose nyine ni nk'uko yari no kuzahura n'abo muri uyindi rebo cyangwa se n'ahandi n'urugero ariko nimba ahanditse ngo yahuye n'abahanzi batuye mu Karumuna my friend tubwizanye ukuri mu Karumuna hagombaga kuza nyine abatuye mu Karumuna aho kumbwira ngo gero ariko jiha buretse nkubwira ikintu no brain na communique bavuze kandi icyo none se ubu ngubu iyo baramuka ari bwiza batumiye bwiza yari kujya gutumira Knowless aretse Claude n'abantu bo muri Kikasi bari yego ni kwa kundi hano muri iyi mihanda nka yandirimbo bavuga ngo buri wese akurura yishyira urumva kandi buri muntu wese hano agomba kwihigira ibyo twakabishyize imbere mureke rero kuzana mama ngo nimba ari mu Karumuna kubera iki bwiza batamuzanye kandi byari kuba byo rwose yagombaga kuba hari kuko nawe n'umuhanzi utuye hariya icyo ngicyo nimushaka ni aho muraza kumponda sinoga kubwo bahindure post ku mande zombi kuko jyewe simbi bwite ku butumire sinzi icyo buvuga kuko ushobora no gusanga wakoze liste ushobora no gusanga wakoze butumire ugacanganyikirwa umuntu ntahita kuza no mu mutwe iyi mihanda muzajya muyizanamo ibintu by'ubwenge babarira mungere mumereze kuri iyo posti ndee
Poste nanjye ndi kuyireba right now. Ndebera ngewe rero mureke abwire jihad, mureke twumvikane kintu. Kandi kintu kingenze. Ntimurebe iyi poste muri kureba. Iyi poste ntago yandutira. Amagambo Knowless yavuze nuko perezida yavuze. Kuko buriya umuntu ukora PR, umuntu ukora PR wandika kwa perezida. Numukozi uri mu kazi. Ariko ibintu Knowless yavuze asaba nuko perezida yamusubije agiye kuri stage. Ngewe nibyo bintu bifite agaciro cyane kuko nibo babiri igikorwa cyari gihuriyeho. Knowless narebye ikiganiro mu gitondo ndongera ndacyitegereza kugira ngo ntaza kuza hano nkabeshya abantu nkifata ntago nakifata ngo nze hano ntabanje kumva speech ya Knowless ndetse nabanje no kumva iyo perezida yavuze. Uriya rero wakoze post nawe nta kosa yakoze kuko Knowless atuye mu Karumuna. Akosa rega yakoze nawe rero utagiye kubivanga. None se ntatuye mu Karumuna. Reka gato nkubwire niba post yanditseho ngo perezida yahuye n'abahanzi batuye Karumuna, aho bwiza agomba kuba arimo. Yagombaga cyane rwose cyane. Ese kuki muri kubica ku ruhande? Ahubwo rega kuvuga ati Nore ahubwo wenda bakabaye baranditse ati perezida yasohoje ubusabe bwa Knowless nk'uko yari yabisabye. Ibyo birumvikana ariko ne tujya kuvuga ngo abahanzi batuye Karumuna. Oya nonese kuba bwiza ataragiyeyo bikuraho ko abandi ko Knowless ari hatuye. Ehe hanyuma abagiyeyo batahatuye subiza ariya rega ni inshuti za Knowless. Abagiyeyo batatuye byo Knowless nago mugomba kumubraminga. Nawe jihad baramutse bakubwiye ngo ngwino ndabizi ko wahamagaje inshuti zawe before yuko utekereza n'undi muntu wari we wese. Baguhaye abantu 10 watwara inshuti zawe ntago watwara abahanzi batuye mu murenge w'iwanyu. Ariko nimugashake kugira mwese turabazi dore n'uko abantu baza hano bakigira abantu beza yashukaje kubona. Reka twumvikane bakubwiye ngo ujyane abayitubazi n'urugero muzumva ngo bantumyeho muzamenye yuko genge yose ishyo umvaje kujya gutekereza umudije ngo runaka umudije mugenzi wanjye jamais. Buretse gato nje muri kusetsa mukanantangaza cyane kubera iki nimba baravuze ngo hakenewe abahanzi bo mu Karumuna, nge ndi kwibaza kubagiye badatuye mu Karumuna kuki muri kunyima iyo espace yo kubivugamo kandi bigaraga naho kumbwira ngo jihad badatuye mu Karumuna. Abahanzi bagiye badatuye mu Karumuna ni inshuti za Knowless za hafi. Ibyo byo rwose none se ubwo mwibwira yuko nimba bavuze se ariko mana none se nimba bashyizeho ngo abahanzi batuye mu Karumuna kuki muri kumbuza kwibaza kwibaza ko ntuzenya atagiyeyo kandi nawe ari hatuye. Kuki utumva yuko hatabayeho kwibeshya kuwanditse? Kwibeshya gute mwavuze ko ari amashyari mwamwikoreye muri iyi mihanda toka uko ariko si ubujya reka nkubaze none niba ufite ishyari bwiza hari izina ry'umuntu mvuzemo. Oya turi reka tubishyire mu mazina bikuganira nta mazina ariko hari ibintu wibaza ntago Knowless yagira ishyari bwiza amaze imyaka itatu mu muziki ariko wakwecekeye wa mwana none reka mbwire wakwecekeye agiye mwitonda ubu DJ Brian yagiriye ishyari DJ nako DJ Bisoso yagiriye ishyari DJ Brian yari ingirira Kaminike nawe Noble uzi gihe yari ingirira kuba wenda we yarazimye atagikora njyewe akaba aribwo ndi gukora kandi nta wanga ibyiza na n'uwanga kuguma on top. Icyo gihe ashobora kugirira icyari ugasanga nawe yakagombye kuba ari kumesha akazi umusubungo mumubwire buretse gatoya ndashaka gutegura space yo muri bino bintu by'abantu twabanye muri kampeyi ngahaho ndi bivugiye kuri space bisosa kugirira ishyari nahita do umutwe wanjye wahindukira ukareba inyuma none se reka mubwire Brian
ko tuzi ko akunda kuba iriya old festival music sibyo ubu baramutse bajyanye bisoso kuyidijamo ntuyijemo byahinduka ikibazo oya mama oya kubera iki bitahinduka ikibazo kuri wowe nukubera yuko we ni umu DJ by the way sibyo numuri jendi kuba ngiye bamutora ibyo bamutoramo byose ngaje kudijamo mu byukuri nge nabyubaha cyane kubera yuko ino industry ayimazemo imyaka myinshi azi byinshi ngewe ntarabona kandi kuba yanabona n'amagigi menshi kuruta yo nge nakabonye hagi ibyo bintu rero byo nabitindaho ibyo ngibi rwose nago nabitindaho ariko Keminike utibagirwa yuko ino mihanda n'ishyari naryo ribamo ariko nanone nago wafata umuntu w'umurijendi umazemo imyaka n'imyaniko yakoze ubuzima yakoze amafaranga yakoze iki uvuge ngo agiye kugirira ishyari umwana umazemo imyaka ibiri mu muziki ibyo byo ntago nabyemera none se aha haba iriya move afu ahubwo njyewe mba numva umuntu wangirira ishyari ni umuntu turi kuri level imwe umuntu turi kuri leve imwe ariko reka nkubwire mana yanjye mumbabarire indashaka gutegura space yano matimu badushyizemo ngo ya campaign uri kumva umuntu akabazinga mana pita amagambo buretse iyo ngiyo nzaba nicaye imbere umva mbabwire rero ikintu kimwe buriya hari ukuntu bajya bavuga ngo abaseri banyu mugashaka kubaturutisha ko ari uko mwagize amahirwe mabi tukaba twaraje muri kampeni mutazi n'utuzanye ari ugashaka gusunika umuntu umunsi we bamwihereye agomba kujya kwikoreraho ukamwegeza ukajya kwiterekeramo umuntu ngo ni uko ngo mufite ngo ibyo muhuriyeho nzabivuga mu mazina yabo noneho bari bazanye genge zabo bimwe twavugaga jiha abantu bazanye amagenge noneho ariko aya magenge ayayo ntabwo biri burangirira umva ayo magengo yanyu uko muvuga se ngo amashyari ntabaho amashyari yari arimo yo ntiyatugezeho ntituyafite nese yabura hanyuma se ko muri kuvuga ngo nibwo bwa mbere muri kampeni nisanze ndi kubaha umuntu ntagakwiye kubaha wagombaga kumwuba ngo kubera umva rero njye mbabwira ikintu kimwe cyonyine abantu hano umuntu witwa Nobrenana nimba ari ntuze baravuze ngo PR wo muri presidence ashobora kwibeshya ntago yibeshye njye nabivuze ntago bibaho ikibazo gihari ni uko tutazi ngo invitation iravuga ngo iki ariko nitujya kuri puyo mu karumu nayo ndayitindaho ushobora no gusanga ubusabe bwo guhura nk'umuryango wa Knowless buzazana nyuma ariko gahunda yari yo guhura n'abahanzi batuye muri karumuna nk'uko babivuze ati umwe yagiye yimuka undi araza natwe turahaza n'abandi baraza iki cyo niho hari ikibazo naho kunzanira ngo ntago yakora ibi ngo ntiyagira gute ikibazo rwose gihari invitation sinzi uko ivuga ariko ndibanda kuri karumuna kuko ushobora no gusanga ubusabe bwa Knowless buzaba na nyuma na ryari wagahura n'umuryango we nyine aribo bonyine naho kumbwira ngo gengo none se jira Knowless yari azi ko Bwiza atuye mu karumuna ikeretse ahubwo nimba atararize reka tureka guca ku ruhande reka tureka kwigira bene jihadi ubu none hari wowe babwiye ngo jihadi kora lisite y'abantu batanu muzazana mu rwuri rwa perezida mutarame reka nkubaze wajya gutekereza undi muntu utabanje gutekereza umuntu wa hafi yawe oya jiha ibyo byo hoya nawe byivugisha ukuri kandi none kandi jyewe reka jyewe ndi kuri poste ntabwo ndi kugenda ku nshuti none se urashaka ngo Knowless atekereze umuntu wo muri kikasi asize uwakina music ahubwo icyo ngicyo poste rero mwagombaga kuvuga ngo hatumiwe abantu bo muri kina music that's it ntabwo ariko bavuganye na perezida rega ibintu turi kuvuga hano byavuzwe ku karubanda ku itariki eshatu turi kuvuga ibiri ku karubanda uri kwibwira se ko turi kuvuga ibiri mu bwihisho tuvuze ibiri mu bwihisho sinahita mbona lisite yakozwe n'abahanzi bavuyeho kandi bagombaga ese ubwo muzi ko n'abahanzi bagombaga kujyayo batagera ariko ye ndagusatira kangende none se jiha buretse gato jiha ikintu ndi kwibaza jiha nanjye ikintu ndi kwibaza
Noresi afite kandi rw'abahanzi bo muri karumu nabo. Mwana barabanza. Noresi buretse gato. Noresi niwe nubaretse gato. Noresi asaba yarasabye. None ndibaza. Noresi yarafite uruto. Ariko mubwiwe n'iki ko hari ko ngo iki? Noresi yarazi ko bwiza tuye mu karumu. Ahubwo icyo nicyo kibazo. Icyo kibazo mukibaze kuko karumuni tuba yabahanga. Wasanga Noresi akaziranye na nanuze na no gusanga batanaziranye. Arabizi, Kremanga arabizi, Kremanga arabizi. Bahuye bavuye kwa president bagiye. Barahura bahurira mu mudugudu. Aba bantu bahurira mu kazi. Umva nkubwire Brian, aba bantu bahurira mu kazi. Ikindi mugomba kumenya. Bwiza biwabo mu karumuni na kwa papa we na mama we. Iyo invitation igenda ari kuba ari y'urumuryango. None se nkubaze nari kuzana manager akazana papa we. Ese ubundi Noble nkubaze. Ubuntumye abantu bo mu karumuna najya kuzana abiremera cyangwa kabeza cyangwa nazana wo mu karumuna. Ariko mwana mwagiye mumpabarije. Mwagiye mwitonda. Mukitonda. Mana kureberera. Umba jihadi. Jihadi. Ja kuko natwe twashaka kujyayo mahinga kuko je impamvu ndi bukomplaininga hano ubundi bya niye bitashye nari nanakiye ibiki nibiki oya buriya impression ye warukeneye ndi kukumva buriya noneho ngaho nibatumire nka kikasi bavuge yuko igiye gura na president yuko atari abantu bo kuri wenda bavuga ati abantu b'inyamirambo kubera ko kikasa ari ikorera ni muze mure na pe yuko atari abantu bo kuriyenzi bari buze guhura nabo ibyo byo ndabyemereje na kurindi cyane none n'uko byatuma twebwe dukoresha social media tutibaza ngo nimba hatuma binyamirambo tukaba tuziba erega abantu bahanze tuza aho batuye utuvumo babamo turatuza ni gute bakubwira ngo uzane umuhanzi wo mu karumuna mukajya kuzana ibintu byo kwikunda mukazana niko bamubwiye wakibagabaga None se kigeza bamubwira ngo naza n'abantu bo mu karumuna kuba mwego koko none ubitekerageze mugiye gura babatiha ibyo bintu biri kuri YouTube ariko kuri YouTube urangana kuri YouTube gukora yakora bose byabereye yego we ko nzi yuko uri umuntu wanje ko nzi yuko nange ibintu bitumvikana ntajya mfa kubyumva wamba bari ibintu kabyumva nabyo no kuko nange njya kuza hano ahubwo ahubwo ubundumiwe buriya ndumiwe none mureke mbabwire buriya uziko muri gutandukanya uziko bibana niye gutandukanya aho umuntu atuye n'ubushuti jiha nuko ari wagiye ariko no Brenner yabisubiyemo ibyo bintu nabisobanuye reka bisubiremo kuko nge na fata umwanya kare mu gitondo ndabikiganiro cyose ndakireba ndeba n'ikiganiro cya president reka tube turetse umuntu wa postinze none se ubundi wana mugani mu ijambo Noresi yavuze hari kampani yavuzemo reka ntayo ntayukore ntanabahanzi yavuze bawe ntanabahanzi yavuze ariko yavuze abaturage babugesera abaturage babugesera baravuga bakeneye abahanzi bo mu karumuna umba jihadi ntabwo yavuze n'abahanzi bo mu karumuna umba nkubwire jiha reka jye ndi kuri post umba nkubwire jiha iyo post ntahuriye no gusaba no kwemerera ewe Ya Noresi umba nkubwire jiha Noresi ya umba jihadi ariko jiha nawe buretse gato yankubwire igihe bwiza ahura na president hari undi muntu wagiyeyo ba imbuto zavuga ko batangura oya ibyo nje bwiza ndamuvugira ku ruhande rwa bwiza ndiho kuko kuba banditse ngo uruhande rwa bwiza nduriho ku bantu banditse ngo president yahuye n'abahanzi bo batuye karumuna aho none se kuki ngewe se saho ngaho ariko banza nyine wumve ariko none ariko mwebwe muri kunzanira utundi tuntu two ku ruhande no ngewe nange nigizaga kundi muriro ngewe ni ntumye abantu bo mu karumuna sinajya kuzana we wakabeza wawe ntago batumye abantu bo mu karumuna twumvikane jihadi ntago batumye abantu bo mu karumuna kandi poste ivuga yuko yahuye n'abahanzi bo mu karumuna no ninde wiyemera nawe ko nawe mbona yamenetse yaramenetse kuri inshuti yanjye kubizi reka njye nkubwire perezida yasabye guhura n'abantu ku busabe bamusabye kugira ngo abushyire mu bikorwa ganoresi ese mubwiwe n'iki ko ari ubusabe ko wasanga ubusabe buzana abanyu yarabusabye bwa yarabuhawe n'abahanzi baturage
mbabwira ikintu turi gupfa iyo aba president yarahuye nabyo cekeka iyo aba president yarahuye nabyo bikarangira bakaganira bikarangira nago akakanya tukari kwa twashyushye iyo batavuga kugaba iyo batavuga kugabira nicyo kibazo nicyo kintu abanyarwanda n'amafaranga ariko ndabona president bakire mana mana imana ibare n'ubambere muzo tubabane natwa duhepe mana we inda zacu zizadukoraho pe ibaze ko umuntu n'ibyo byo kugabira jiha Mungu wa mugana wa Brian, wa mugana wa Brian, iyo bavuga ngo president yahuye n'abahanzi baturanye mu Karumuna. Baraganira. Ariko ibyo yavuze mu Karumuna n'ibihako ari kibazo. Ariko kwerekwa yagabye. Kandi ngo kandi ambabriya watubwiye yuko mu makuru avuga yuko iyo ngo yagabye agabango y'5 ni miliyoni 10 inka yavuze ibihagaze miliyoni 15 kuzaba abantu batangiye kubaramo amazu ibibanza iyo za rebero yabaga kuba bari bakuyemo ibintu bibaye ibibaso umva se umunaranditse dekeza wagire ka kontete kwaje ama ba president barimo kutubwira uko utumira nuko utumirwa bigenda noneho mana baba ripota no mustabo nigo noneho baba ripota noneho mana baba ripota dekeza nge nayibonye ndasika gereka kwa stabo bari bwandike ngo jihad na Brianne ngo bafashe umwanzuro uko gutumirwa kwa president ndabiyamye ma oya njewe nimushaka mwandika ibyo mushaka nge nago bireba ikintu njewe ndimo ndababwira nuko turaye ijoro kubera imiliyoni 15 nawe ubundi njye kugura president n'ukuri bw'imana oya niba koko kugaba bigenda muri ayo mafaranga ariko mana njereka babwizukuri babarange babwizukuri mana tureke kubishyiramo brage ariko njewe nk'ubu ngubu reka ari ikintu mba ntekereje n'ukuri kw'imana y'umwijuru ubuno njewe nza gukora space naje mbabaye mvuga mana kubera iki se Knowless yakumva nge Knowless ndamukunda nabwiza ndamukunda naje mbabaye mvuga ko mana kuki Knowless yakumva yibatwara abahanzi bo mu Karumuna ntatwara undi mwana n'ukubera iki by'ishyari byo nago nabibara kuko Knowless ntagara umuntu wagirira ishyari bwiza ko aramuruta namurusha n'ibintu byinshi ariko mana ubu none ahamba amaje gutekereza bro nge nange hari ibintu nishyiraho mwumva ibyo binari nge byabayeho mu byukuri numara gutekereza ko icyo kintu nawe cyakubaho ntuzigera ublaming umuntu pe sibyo ndarebye ndakumani ari njyewe president babwiye ngo kora liste y'abantu 10 bazaza wallahi nabanza ngafata famiye yanjye uri kumva ndakugabira buretse se nazajya gutekereza kuri Keminike nyuma oya njyewe nanike oya naho hari ibiryo wahubwo se njye wantekereza noneho ikibazo attention nimba aba bantu baranagiye bazi neza yuko bagomba kubagabira harimo ako kantu k'agafaranga sha bro wagombaga gushyiramo abantu bawe pe rwose pe iyaba president yaruye n'abantu ba Karumuna bakiganirira akabatera story bagasangira bisanzwe wallahi nta kibazo cyari kuba kiriya ariko kubera ko yibaza Karimo ni wahala oya urumva wowe uziko hari umuntu wari watangiye kubara yavuze ati uziko hari umuntu wacika mwara avuga ati ahanaga kwe kuba nkuyemo inzu hano mu mujyi wa Kigali ati none barayinyimisha yewe kina music we kandi reka umbwire Brian ibi bintu bijya no gutangira ku munsi wejo byatangiye mu buryo bubipe kuko nge byatangiranye bisa nkaho nyine uburyo byatangiranye byatangiye bisa nkaho ari inzika abantu bafitanye bisa nkaho uvuga ngo wowe ngo waragiye ngo n'ubundi ngo turakuzi ngo ngumana guhananura ngo umuntu ngo wari kuri stage ngo muri turu di Rwanda umwanya wabari kumbwira umwanya wagombaga kujyamo bwiza wagiyemo gengo sha idatuye no muri Karumuna ni mucuceke sha ariko ja nawe ducekeka aho ngaho ubu ngo wewe bagusabye ama opportunity yose ujye ubona yamanama umuntu wabwira kubera icyari nge kuki uzajya guhamagara abanda kuki ari nge uhera nuko baba bambwiye ngo nkuzane nuko babwiye ngo nkuzane batambwiye ngo nkuzane se narankwete anakutwara he ese je ako nana nimwe cese kana muntu umwe bakunumye niwe ugenda ukambwira ati baba bakunumye kuba ari hano baba bakunumye sawa nyine ubwo twabumvise mbega uravuze ngo Knowless yari kureka gutwara neringa bagatwara fire umwanya wagombaga kugenda mu bwiza wagiyemo gengo ariko se je ese je waretse nka kubaza akabazo wimbaza nabonye barize yawe nawe
ese jihad nkwibariza ikibazo kimwe cyonyine uhita unsubiza ngo yego cyangwa hoya ariko turi mu ishuri nekajyewe nta muntu naje kuganira nawe hano naje kuvuga ibyanjye nkigendera niyo mpamvu n'abashaka n'abantu duhurira aha ngaha ngo duterane amagambo kubaza ikibazo kimwe ntabwo byemewe baza audiyanse bazamuke bagusubize ntumbaze ko uvuze ngo bajyanye umwanya ntuntondage niyo mpamvu buriya niyo mpamvu iyo nkoze spesiyerega jiha natwe dukunda bwiza ndetse n'inshuti yacu ariko tukibaza hari lisite yari iriho yewe nta nubwo ari inshuti zanjye umwana mwiza masikini nobure hano kuri nari birye pe oya nobure wowe uri umwana mwiza hari umuntu postinga bwiza nkanjye eh umva ye vugisha ukuri noneho ya space ibaye ngo ibyo gupostinga oya banza wumve impamvu ngende ko nahagaze kuri side ya bwiza se ko nari kuri side ya nore maze babwira ikintu gitangiye kundakaza kiri no kunera umutima mubi uwo bwiza yahuye na perezida nore si yahuye na perezida ubu nkanjye ndahanga kuwa mana ni murana ahura mana yanjye gerekama isasumure ibintu mwese mujya mwikora iyo mumaje gura na perezida mugahita mwumva ibintu byose byarangiye mugahita mwumva perezida ni uwanyu mwenyine ariko muzumirwa ariko buriya waretse natwe tugasaba tukibura na perezida abantu tutari jyewe ndakubwiza ukuri kutabona njyewe ndahera kuri CPU kwa Ian reka ngende hano ndumva buri muntu wese afite ibibazo ibi bintu byo kuzajya mwese mujya guhura uretse ibi bintu byo kuzajya mujya guhura na perezida mwarangiza guhura na perezida mukaza ibintu mukabishyira ku rundi rwego mukaza mugahita mwumva ibintu byose byarangiye perezida yabaye iwanyu mwenyine mukumva yuko mwamugize uruhare menyine twebwe nta jambo dufite bro musenga imana duhora aha ngaha tutarahura nawe kuko umunsi twahuye nawe na space nako na twitter ntibashaka bazayikuraho tuzahita kwiyivaho nanjye ndimo ndashaka amakuru y'umuntu watanze aba influencer ntiyantanga uriya muntu yarambabaje sinshaka ko muza kugira uburyo mubifatamo kuko buri muntu buriya iyo umuntu agiye guhura iyo umuntu ari muri firidi ntabwo bajya gutekereza njye na Nobre kenshi usanga turi muri entertainment neza twebwe tuba muri politike ku buryo bari kujya kugutekereza mbere umva muri iyi mihanda nishaza bro nyumvira rero umuntu ngo aravanga amadosiye sinabikubwiye se ngo abantu bazanye bagiyeyo bari abantu bagiyeyo prese gato abagiye guhura na ni wowe abazanye reka bayakuvangire ni wowe abazanye abagiye guhura na perezida barabeye se bagiye guhura na perezida baba muri politike uzi ko usetsa oya biratewe ariko bajya gutoranya bitewe na content y'umuntu nago ese kemini yo hanyuma se rusine na kibonke i content zabo nizeye ku buryo ujya kumbwira ngo abahuye na uzi ko usekeje hari n'uwo nabonye ngo nimba ari kanguka vuba nimba ari sura vuba hari abantu bahereza buno uburenganzira bwo kujya guhitamo abantu nibyo bindi twavugaga byo kwibanza akagenda agashyiramo gengo y'iwaho kugira ngo ashyiremo abantu bashoboye sawa rero ubwo numva ko ikibazo cya hari yagize gisubizwa cyo mu karumuna oya ibya karumuna naho bihuriye ibya karumuna byabereye ku karubanda basanze ku karubanda bibera ku karubanda wenda nk'ibi by'abakontenti ibyo ntiwamenya naho byabereye mugasuhuza perezida mukamwikoreshaho mukamubwira ibibazo byanyu mwenyine na nubwo mushobora no gutekereza kuri Brian n'ibibazo byanyu nifite byiza ngo musige munamvuze ngo musige munamvuzemo kandi ngo mwamuze ngo abantu baranezerewe rega nawe ho muruzahura nawe ariko se bana nyagasani ubu se jihadi hari umuntu kontenti kuri yutubu ntirwa yavuze oya ni gute waba waraherekeje umuntu muri kampeni zose kandi wibuke yuko kiriya gihe wari uri muri kampeni urimo uracurangira abaturage ibyo rero byabaye nabonye umuntu wanditse ngo perezida afite gahunda yo guhura n'abantu bose bamufashije muri ino kampeni uretse nde ukuntu bazagenda bagakora lisite yo kujyana bakanyibagira niba atagushyiramo uzaze dukore space
bazagushyiramo Perezida njyewe bizarangira ngiye kandi ngiye ibintu nzamubwira ni ibintu bibaze birabaze ni ibintu birimo ibibazo byanjye n'ibyanjye nta muntu nzajyanira ibibazo bye nta bitwaro yanyu nzajya ishwi ejo bundi nari ngiye neza Perezida namugezeho umusiti yahita nsubiza inyuma bamusiti nawe yarampemukiye ubu nanjye mbafite nk'ifoto neza Perezida ni jihadi bayegera gutyo nari mugezeho jihad neza gutya jihad niwe begera se nta karima k'igikoni mwe murimo muravuga ngo batumye aba influencer ngo mwe ngo nibamagara bro icecekere ngo perezida ni jihad se begera ngewe ngenda karima k'igikoni umva nkubwire twe muri campaign urumva bagiye baduhamagara urimo urumva ngewe aba umuntu wamamagaye wanankirishijemo kugira ngo nzajye gukora nge ndamuzi ariko nagezemo nsanga harimo abantu bigize abayobozi urimo urumva bakazajya bashaka gufata iminsi yacu turi bukore bakayegezayo kugira ngo bashyiremo abashuti babo ngo abari bo bakora cyane ariko n'ubundi bikanga bikabivuga ugize neza no kugaruka kuri icyo kintu reka nanjye ngikubwire ope sibyo kamindure oya nanjye reka nyababwire ope hindura karumuna ndabona mu gihe cy'ibintu byahariya katuza n'amatiku yo muri kampe ubwo tuze twumve n'abari bashinze kujya gutwara abahanzi reka nkubwire Brian umva hano njyewe ndigendeye ntago bindeba murabeho guma birakureba kuko mu content creators ntago wagiyemo oya ntago bindeba njye n'ubundi amatora yarangiye twatsi birakureba kandi birababaje kuba batara gutwara uyu indege nari nibereye mu kazi ari uri gusaba akabakuyemo abandi nta kazi bari bafite kagombaga gupfa okay umba mvugire no bre ariko byarakubabaje ari kintu oya uravuze ari kintu aruvuze ari kintu aruvuze ariko buretse gato je nubwo bitakubabaza nimba bavuze ngo bagiye gutumira content creator ariko hakagaragaramo abataragaragayemo kandi basanzwe bazi ko ibyo bintu ari byo byabo bashoboye buretse gato ninde ushinzwe gutumira ndushinzwe gutumira ahubwo wowe twakamba reka njye mbabwire ukuntu hano ibintu bimeze iyo umuntu bamupanze akazi ubwo nk'ibyo byakubabaza koko oya byambabaza njye byambabaza Brian reka mbabwire ukuntu bigenda iyo umuntu bamupanze akazi iyo umuntu bamupanze akazi bakamubwira ati ni wowe ugiye gushaka aba influencers ni wowe ugiye gushaka aba influencers mukorana aba DJ bazakora abanyamakuru tuzagendana abanditsi abantu batandukanye abantu bo kuri TikTok Instagram platform zose ntabwo umuntu yicara ngo bicare nka groupe bavuga ati ariko munabahe bantu tuzi byibuza uyu munsi bakora ibintu bigatrendinga ni bande ujya kubona ukabona umuntu atangiye gukora liste y'abantu asanzwe aziranye nabo cyane nibyo ntagareba twumvikane ntagareba inyungu abanyarwanda bafite muri rusange muri wowe kuko ngewe nubwo ndi kemunike nkurikiranwa n'ibihumbi ijana na mirongo itandatu na wireba kemunike imico yanjye ahubwo reba abo bantu bankurikira nzabaha iki nushaka n'izo content ujye uzima uri kubyumva ujye uzima nzishyireho ariko umuntu wamupanga akazi akagenda agahita ashaka ba bantu babiri azi asanzwe akurikirana babandi na baba DJ yigeze guhura nabo cyangwa azi akaba aribwo ahise abazana ari n'utangira akabigira business ari n'utangira akabigira business akakubwira ngo ngiye n'inkuzanamo uramenya yuko hari amafaranga runaka uzamba urakoze cyane uri ama komisiyo ibyo bintu rero none se reka kubwire Brian yaba ari ngiyewe cyangwa ari nandi hari umuntu wigeze umbona wenda nko muri campaign ko nazigiyemo se nuko nyine bambonye ko bro ngewe reka nkubwire umva nkubwire bro reka nkubwire ngewe muri bino biboro ngewe urabona ngewe mvuka muri Gasabo sibyo ese ntago wagiyeyo kemini teteka ube ngewe wigeze ngewe se kubambonye muri kampeni y'Igasabo wigeze umbona muri kampeni yo muri Gasabo wambonyemo ibaze yikora nabivuze na mbere nkababwira ni ngewe buretse gato narababwiye ni ngewe ndi ngewe mvuka muri Gasabo mwiyaranje mu makampeni yose mu masite yose muri bunkireho muzakire kuri site y'iwacu byibuza nanjye ngende gukora kuri site y'iwacu
ubwo uzi icyo bankoze kuri nuza mbabajije ngo kuri site y'igasabo mbabaza nimba nzakoraho ibyo nzabigarukaho niko giha Dominique mbabariye muri gasabo nabisabye mbere ndababwira ni mu masite ni nge muntu wafunguye campaign ni nge nakoze Musanze bwa mbere ariko nabwira ni ngewe mvuka muri gasabo munkire kuri site y'igasa mwiyaranje muzamba barenge gukorera mu karere mvukamo uri kumva hanyuma rero bapanga rwose baranampanga banayinkiraho icyo gihe nari narindi kumwe na toxique nyuma baraduhindura bankira rimwe na bisoso nyuma za kuvamo uri kumva hanyuma rero iyo site nagombaga gukoraho urabona ko site ya Gasabo na site ya Kicukiro zakoze nyuma bro uzi katazari zirimo nyuma kwirirwa wirukanye nyuma y'umuntu nguri kumusaba ngo ukore kuri site arangiza akagukuraho uri kumva agashiramo nyine abo mana we sinzi uburyo nzabivuga mari wambabariye ukarekera ntabwo nzari imbere y'Imana nararahiye yuko njyewe umuntu wese wabigize muri uwarendi wasubije mesaje agatuma nakora kuri site mvukaho kandi ko banjyanye Kayonza ko banjyanye za Musanze ko banjyanye hehe na hehe ahantu ntanazi ninjye nari narabisabye baranayikizeho nyuma bazana mutuntu ngo bajya gushyiramo ibyo bari bahuriyeho byose ndabizi n'impamvu babashyizeho ndabizi kandi ntabwo nzigera mbahereza nzabivuga njyewe se ninde kurwara umutima wanjye ngo mbitse ibintu bimbabaje barababeshye rega buriya abantu bose baba bafite agahinda kabo agahinda kabo bashaka no kukavuga bukarinda bucya katararangira kubera ko nawe hari igihe wibaza yewe wakaweho ndumva ari kenshi urabizi jadi turabizi twiyura mu bintu byinshi urabizi ni inshuti yanjye ariko sometime umuntu agiye gupfundura akavuga hari n'impamvu ushaka kubaza atari ko kuki umuntu agira imyitwarire biterwa n'iki ni ukubera ko urakoze cyane Kemini rwose pe nta muntu urekogenizinga iyo ntuza umuntu cyangwa ako gaciro umuntu afite bigatuma nyine avuga ati n'ubundi se ko n'ubundi nta muntu ushaka kumpa agaciro reka nkomeze nkore ibyo nkora sibyo No, buretse gato nkwiterere story urabona ukuntu twe kumasitari akandi buretse se nandikiye umuntu umwe mu bantu bashinzwe nyine ibyo bintu ngo byo kujya amasite nabonaga nyine bashyizeho abahanzi ariko aba DJ ntabwo narindi kubabonaho ndamwandikira mu kinyabupfura ariko mana yewe ntabwo nari kugira ikinyabupfura cy'umunsi umwe ngo bimpire umva se naramwandikiye ni nafashe itangazo bashyizemo ngo ry'abahanzi ahantu bari buhurire kuri RPF ku Gisozi kugira ngo baze kuza mu nama nyine baganire ariko nabonaga arimo abahanzi aba DJ batarimo nandika ijambo rimwe ngo aba DJ nshyiraho n'akabazo ahita anyandikira ngo aba DJ ntabwo iri tangazo ribareba wanjye uwo ni umuyobozi ibyo nasubije ntabwo nshaka kongera kubivugira ahangaha umva uwundi nawe ariko uwundi we ntari biyagerageje kumbwira neza nawe ngo aha ni abaririmbye and aba DJ hazakora toxique na brie bari buzikore ariko bro njyewe reka nkubwize ukuri muri no campaign yose pe nakoze nishimye naranezerewe nabonye opportunity ndashimira umuntu witwa Alemuku ndashimira abitwa baneri n'abayobozi ndashimira minisita w'urubyiruko mani ndashimira nyine abantu benshi batubaye hafi cyane pe ariko ndagaya abantu bari batowe kandi ubwo baba batowe n'abandi bantu basanzwe ariko niko akundi Kemini kavugaga ati batora umuntu nyine ubihagarariye kandi uwo muntu batoye ntabwo nyuma yaho bari buze ngo barengeho bajye kuvugisha undi muntu ku Rwanda kandi bafite uwo babishinze ni ukuvuga ngo bagomba guca ku uwo babishinze n'uwo ufite mu ntoki bro umuntu agahita aza akiha izindi nshingano agahita yigira undi muyobozi ukagira ngo no mu buzima busanzwe yarasanzwe ari umuyobozi wawe ikintu cyambabaje nakoze ku masite pe bamaye amasite kandi amasite yose nakozeho nayakozeho neza ariko ikintu cyambabaje ni ukuntu nabasabye ngo ndashaka gukora kuri site y'akarere mvukamo barangiza bakansimbuza umuntu utarahavukiye uvuka niba ari ngo nako muvuze mwahita mumumenya ngo bafite vibe ngo baba bafite reka na vibe muri abo bose bashyize na vibe ahubwo ni kwa kundi mpamvu ufite utuntu muhuriyeho sibyo erega wenda mawe yanjye ushobora no kunsaba ibindi bintu birenze bitewe n'uko nta n'ibyo mfite nureba wenda Brian nureba nkawe
ariko reka nceceke reka nceceke reka nceceke ni hahandi njewe nacheka ntaceceka nceceke ni hahandi njewe nacheka ntaceceka ariko nyine mwana umuntu burya agira imyitwarire bitewe agira imyitwarire bitewe nuko nabandi nyine batabiye batamuha gaciro ariko ni hahandi umva nkubwire ni hahandi uko butazi ikintu umuntu yageze mu kintu ugomba no kwihanganira nubundi nkaho abantu mani reka mubwize ukuri as long as njewe nabonye abantu benshi bagiye bambwira ati Brian wakoze neza wakoze kabisa anyway, uri kumva shaman kongzi ahubwo kongzi nuza mu kwibohora nago nari impari ariko wabikoze neza byahata wakoze pe uri kumva ariko warangiza mani kwibohora nanuko nari ngikuzi pe njewe hari ibindi bibo wansaba bitajyanye n'ibintu bya RPF inkotanyi ukansaba ibintu biri private wende ibyo bintu nkabangiye ibyo bintu ntabifite cyangwa nayo bona ni gute ugomba kunkura mu karere kanje ugashyiramo umuntu nibyo nimwe ukazana umuntu ngo wakicukiro akaza gukora muri Gasabo kandi njye mwana wa Gasabo ndi muri kandi wabisabye kandi wabisabye bro angaba ari makarenga mwaragiye mufata karere kanje mukagira kanyu murifata karere kanje akarere mvukamo mukagira karere kiwanyu kandi namwe mufite uburere muvukamo n'uburere mwaje muturukamo ibyo bintu byarambabaje kubugira ngo bizanciremo sinzi ukuntu bizagenda no kubanga karere kawe barakagabye akarere kanje barifashe bagahereza abandi bantu batakavukamo ngabari bo bajya kuhakora ariko ubwo urumva ibibazo biba birimo ariko reka mubwire mutagira abantu reka nkubwire mutagira abantu mushyiraho amakosa ibi bintu byose amakosa ajya ku muntu ushinzwe gutegura kubera ko niba umuntu bamuhaye autorite yo gukora ibintu yarangiza we nyine agakora bigendanye n'inshuti ze ntabwo ibyo bintu wabishinze abantu bakuru nyine wabishinze nanjye ntabwo ndi kubishinza abantu bakuru natangiye nkubwira ni abantu urumva mu matiku twebereka nkusobanurire tujya gukora bakoze amatima abiri sibyo bakora timu imwe bayita A indi bayita timu B ariko hari harimo aba DJ benshi urumva bo bagombaga kuzajya bagenda bakorana n'iyo timu iyo timu imwe yagombaga kuzajya bani baririmbye Nyagatare indi karirimba Kayonza yari yabahanze noneho aba DJ buri timu yari ifite aba DJ bagomba kugendana nabo sibyo bakavuga ati aba ba DJ babiri buri timu yari ifite aba DJ babiri iyi timu A irajyana na DJ runaka na DJ runaka nyuma barangije baragenda barabihinduranya uko twe twagiye mu nama babidusomera siko byakomeje kugenda bagiye babihinduranya ariko kubera yuko hari harimo Gasabo ndabasaba ni njyewe mumbabarire mu bintu byose mukora muzareke nzakore kuri site ya Gasabo kuko niyo ni akarere mvukamo numvaga nyine ari ishema numvaga ari ibintu nyine byiza mbega nyine ntabwo nabigusana bro nawe nyine reba nyine numvaga ni kuri site y'iwacu numvaga ari ishema wanabikorera urwa numvaga nyine ari ishema numvaga ibyangombwa ibintu byose bifatira mu muri Gasabo numvaga nyine ninjya gukorera muri Gasabo sha ewan aricyo kintu ndi bube nkoze nezerewe sha nkumva ngikoze nezerewe barangije man urafata tuzengurukanye intara none ndabigusabye ariko kubera yuko nyine wenda ngiyewe tutaziranye kandi kindi nange ibintu byo kwinginga nago mbishoboye kwirirwa nk'uri inyuma ngusaba ngo wambabariye umbabarire se nowe RPF nawe baguhaye akazi nk'uko nange bakampaye ahubwo wenda we baguhaye inshingano zo guhitamo gukoresha ububasha ufite uri kumva ariko ukima abantu amahirwe bro ariko icyo kintu uracyumva romba reka nkubwire gufata umuntu ukamwegeza inyuma bro ukamusunika ngo nyine nushaka ko hari abandi bantu babimenya ahubwo ushaka bawe ariko bro nibyo byatangiye no brainer communique muri kuvuga ni hahandi umugisha w'umuntu arawuvukana n'ubundi nanjye reka njye nkubwize ukuri ibintu bya campaign bijya gutangira ndi imbere y'Imana njye urabizi Imana njye ndi umwana w'umuhanda w'umurara ntandubwo ibyo bintu mba mbitekereza ko iyo opportunity njye yangeraho uri kuma mvuga ni bira wenda bifite ba nyirabyo hari ibintu nyine njye najyana nashyuhira njye iyo mbonye ibintu nyine birenze ari ubwo mba mvuga ni ibi bifite ba nyirabyo ibi bifite abantu nyine byagenewe uri kumva nabonye phone nanjye impamagara nk'ibyo bisaba ndavuga okay niba none aya mahirwe nanjye nyabonye ngomba kuyakoresha neza kandi ndahamya neza yuko aho nageze hose nagerageje gukora neza nyine uko mcobojwe nawe nyine ni nko kugwira umwana w'umurara wo ku muhanda ngo fata ibiryo urye urye umva
byaba bishyushye bya bidashyushye urajya kandi ukamenya ingaruka ushobora kuriye neza sibyo ariko kubona umuntu bamuhereza amana ubuyobozi ji bakakubwira ati wowe niwe ushinzwe bano bapeti ni wabo aba bajene niwe uzajya uwe ubashyira ku murongo kandi none kanze mana uwagushyizemo akaba ari umuntu mukuru kuri bo warangizaho ugafata ubwo bubasha bwawe ugashaka kubazanamo ngo abo bantu muhorana abo bantu muryana abo bantu ngo mukorane ibiki abo bantu muhorana abo bantu musangira hari n'akandi kantu kajya kaba ugasanga hari n'akandi kantu kajya kaba ugasanga umuntu bamuhamagaye kubera ko abandi bababuze bigasa nkaho ari we wari ufite last choice urumva Bria Kemini reka na mugeze kuri nuza Bria bambabare tukazakora space muri iyi minsi nonge mbabwiye ibintu byambaye nonge mbabwiye ibintu byambaye kandi kandi dufite agahinda kenshi mani cyo nabivuze oya niwe nawe Kemini noneho yewe oya mbambwire no brand akwivuga abantu bakagira ngo ni bimwe byanjye umva nkubwire njewe nishimiye campaign Bria ibyo bintu byarabibonye neje wundi kicukiro narabibonye ko Brian yakoze ahantu henshi ariko mu ntara ariko Kigali sinigize mubona cyane gasabona higereye saa 11 nari nahageze na Kicukiro twe baratuzinduraga ariko nabwo yari umujyi wa Kigali ntago ibaze kugira ngo njyewe nkore mu yandi masite nkore mu zindi ntara ariko njyewe akarere kanjye sinkakandagiremo ibyo bintu urumva ukuntu imbabare utekereza ibyo bintu ariko ikintu cyabaga buriya wabonye ko yabaga abandi bantu batarabo muri Gasabo ubashyire muri Gasabo bari bo bajya gukora muri Gasabo kandi wowe warabisabye mbere naranabisabye none hari nanjye muno muri Gasabo urimo bite wowe nk'ibyo bintu wumva ko ni ibintu biteye ishozi mwarangiza mukavuga ngo umuntu ngagira ngo umutima mubi ngo umuntu ngo yifata nabi bro hari igihe umuntu akora ibintu kubera abandi bantu niga abahanzi benshi abantu benshi bari gukora bacu basabaga kuzakora i Kigali urumva hari abantu basabaga ama stage ngo nimuze i Kigali uzanshiremo bazi i Kigali kuko ariho hamworoheye kuza akaba afite umujama we muri aha uri bumufashe agahita mucomekamo akahita we agukuramo warakoze mu ntara kandi ibintu nta nubwo twebwe mu matimu yacu nta nubwo byorganizwaga n'abantu barenze babiri n'abantu batarenze babiri batatu ariko Bria nge rero mpa muri kujya kuri waruziko umuntu akubwira ngo impamvu we tutagushyize muri ibi bintu nuko tubona udashobotse bantu kumuntu akakubwira gute se umuntu adashobotse uwo muntu abatekereza nyine ngo ngimpamvu wowe ngo udashaka kujya ahangaha ubona uko ngo tubona ngo wirirwa ngo uri muri drama ngo udashobotse ngo nibyo rero njyewe nababwiraga ntabwo perezida ari uwanyu umwenyine reka mbibabwire mbibasubiriremo ntabwo perezida ari uw'abantu bamwe ntabwo chairman wacu ari uw'abantu bamwe ari uw'agakundi kamwe ngo kubera yuko wowe wenda ngo mwagize amahirwe ngo bakabahereza imirimo iyi perezida ni uwacu twese uriya musaza bishobotse buri muntu wese bahura kuko niwe muntu wa mbere nabonye ufitiye urukundo mu iki gihugu ibyo byanyu byo kuza rero ngo mwega ngo babahaye ngo imirimo Bria umuntu bakamupanga ati genda ukore liste y'aba influencer ngiye noho barampamagaye Bria reka ngize nkubwire Bria ne bureke gato wewe warakoze niba nawe warakoze abe nawe wowe warakoze wowe warakoze ngiye barampamagaye nk'uyu munsi barambwira ngo no brainer ohereza nimero do konte yawe ohereze n'irangamuntu yawe ejo dufite nina bureke gato ngiyewe baranyihamagariye nk'uyu munsi the next day ibyo amaze kumubwira njyayo mu nama ngezeyo barambwira ngo hoya ngo habayemo kwibeshya tit imagine urumva harimo urumva ni ibintu nyine bidasobanutse kandi umuntu wamamagaye na namusanzemo ni nawe wari ubishinzwe urumva nayo ndi kuri list ankuramo nyuma se byumvikana urumva habayemo ikintu umuntu anshyira kuri list nyuma nkuraho urumva si ibyo bintu si shock biteye ubwoba ikintu kikwereka ukuntu hari abantu bagira umutima mubi urumva bakora ibintu nyine ibaze yuko njyewe nanavuganye n'umwe mu bari abo bantu ntabwo njye nabita abayobozi barakansha hirya nabyo abayobozi kubera yuko nabo bari bahaye nyine kuyobora iyo timu kuko ibintu
bya entertainment ntago abantu b'abayobozi bakuru mu by'ukuri baza kubyivurugutamo bareba umuntu n'umuntu usanzwe ubimenyereye usanzwe bijyamo akaba areba ereza inshingano mva kuri site ya nyuma y'ikayonza nabajije uwo muma uwo namwita nyine nawe yari ari muri abo bayobozi nka batatu bari badushinzwe ndamubaza ni se wambabarira ukamenyera niba nzakora mu karere k'iwacu gasabo arambwira ati nge ndishobora ndabizi neza ko ariho tuzakora Brian uri kumva nta n'umunsi we waciyemo mitambona ngo bashyizeho abandi bantu batanahavuka bro gute se wowe wazanye umuntu muri kampeni agusabye gukorera mu karere kiwe umwimya ayo mahirwe mani ngo kubera yuko ari we muyobozi fuck ntabwo ubwo bari bamaze kukurangiza nyine bari babisoje bamaze kutereka waba yari ishari ry'uko njyewe najyaga kuri stage banzu nyumve mani banzu nyumve njyewe nagiye kuri stage bwa mbere urimo uranyumva neza ngiyeyo nsanga bazanye umu MC ujagaraye hanyuma rero umutipe umwe wari uri muri abo bantu bagize nyine uri gutegura ibintu aravuga ati se bundi Brian we kuhora wiyaminiya ntabwo wabasha kubwira abantu ndambwira igihe ariko namereza mikoro nkwereke nigira mu baturage twizanira utuboro twashyushya uri kumva abantu mani nyine turarya so bari babizi neza yuko buri aho banteretse ibaze ko bana batumaga bakababwira ati genda ubwire Brian abarimo arashyushya abaki abantu inshuro nyinshi bagiye banabahereza amamesaje bakambwira ngo hereza Brian ibingibi avuga ibingibi uri kumva baravuga ati rero uyu mwana rero nawe nitumuzana mu mujyi wa Kigali ndabona yabigize yabishyize ku rakadufatana uri kubyumva mani akegezayo amakuru ahari nuko hari undi ugabo n'abandi bayobozi barari kubwira ati ibaze ko hari undi mu DJ nawe washatse gukora nka biriya bintu byawe ariko nyine ntabwo yari afite ijwi rirambuye ati baramubwira ngo nabyihorere bro ugasanga umuntu bamwegeje cyo koza mwabayobozi mwe nzabavuga ni muri abahungu babiri umwe babiri nibo bankoze ibyo bintu babiri wanasanga nta n'umwe wigeze afata no kwidrapo rya RPF ngarahire mba mubwire Brian baraho ngaho njyewe se ngo muri kumva agahinda nagize se ariko kemini sinabikubwiye ngo njye bamamagaye njye warabimbwiye sinakubwiye ngo njye nakubwiye ngo njye bamamagaye nanohereje nimero de konte bintu byose nabyohereje mani biba byarakuretse ndagenda none ikintu cyansekeje bari muri ofisi barangije umwe abaza undi ngo nese ngo niwe wamuhamagaye n'undi abaza undi ngo niwe wamuhamagaye ndabibuka abo bantu ndanabazi muri abantu bari aho ngaho basanzwe ibyo kuba barabahaye akazi kamamagara ndabazi nitunahura nzayibabwira aramubaza baravuga ngo twereke nimero yaguhamagaye barayireba barayibona basanga ni iyabo you get it barayireba barambwira ngo okay ngo sorry urumva ngo sorry ngo ibi n'ibi n'ibi so mani none se reka nkubaze none nge nagiye icyo gihe njyanywe n'ibintu byinshi njyanywe nanjye ariko njye bari bamaze bari banabimbwiye na message ndayifite nayibereka bari banabimbwiye ugomba kuzaza ugakora muri guherekeza PK muri campaign ni ibintu na message ndayifite kuko bari babanje kumbura nuko so nyuma baranabamagara barabimbwira so ndanabikora ibyo bansabye byose ndabyohereza sinanabitindaho nimero ndayibona mbona umuntu wabamagaye ndamubona so bambwira yuko ngo habaye mubeshya ariko yari umunsi wa nyuma mufata pike mushaka kumugira uwanyu mwenyine uwo muntu perezida n'uwawe wenyine wowe ubwawe urumva perezida w'igihugu cy'u Rwanda ari akuswa abantu uzwa abantu bagiye bakigira nk'aho ari wowe nyine bakunda perezida w'u Rwanda nk'aho ubundi abanyarwanda Brian cyakoze abantu bari muri ya team sinshaka no kubatinda bigaye ntago bashobora ikintu mugomba kumenya ariko ubundi bwatse tukabanika oya umva se ureka mbabwire ja hano mu Rwanda ikintu uzabakorera special ya tukabanika noble none hicya kubwira ukuntu bamwe bakumanipira nge hari uwo natutse ngira ngo azanangonga narabuge hano mu Rwanda nge sindi wawe umva kemini ariko bari nawe sinakubonye ngewe hari uwaje kumanikira nawanekereje nta nubwo bantu ngewe hari uwaje ashaka kumanikira ndamubwira rero twumvikane wa muntu we ibyo nsabye ndabiguhaye nari ngiye kugenda ntababwiye akandi gashya mbabarira umuntu uri kundya mwe muretse jiha mbabarira umuntu uri kundya mbabarira mbahawe n'iyindi muzi mureke mbanze mvuge mbabarira uyu nubwo reka banze arangize jihad urajya he umuntu araza turavugana nge mubwira iminsi ntaboneka bitewe n'akazi kubera yuko
Brian yaramaze kudukorana ikiganiro cya mu gitondo ndaba rero ngiyewe ntago akazi mfite byakunda ko nzajya mboneka kenshi ahubwo iyi minsi byakunda umuntu hirya nimba atabyemeye nabyihorere urabona wundi turumva araza akakumanipira akakubwira ati nyoherereza ibi bintu ukabimwoherereza akakubwira ngo naya hagashye sha ngewe koko ibyo ngibyo ko bidashoboka umuntu akakumanipira naramubwiye nti naramututse pe naramubwiye nti kacenyo kamabere gende ukanza n'ibyo ngibyo yaramanipiye mwabantu ndavuga nti kiradise niwe wo kuza kumanipira ahangaha ariko ntari aho tuzahura nzi neza yuko nta kintu na kimwe ushobora kumbwira hano mu Rwanda ikintu hari none burete gato hari naba none hano hari n'udukundi ubona hano mu Rwanda bamuha kuyobora nubwo baba bamuhaye akantu ugure kumva noneho murekero mbabwire umuntu akicara akavuga ngo uyu wapi uyu wapi abantu bakasista ku bantu bakabatindaho ngo muribuka poste y'uyu muntu ko muri ntibaza bakeneye aba bantu nimba aba bantu babakeneye barabakeneye sibyo ugasanga umuntu arica akavuga ati uyu simushaka kandi baguhaye kuyobora ibintu ibyumweru bitatu ubundi ugasubira mu buzima busanzwe rwose ukaba umuntu uraho ukaza tugakubitanira ku ino mihanda ukaza tukajya duhurira muri iyi mihanda akakora amanda ni ukuri abantu muri hano mwisubireho munisubireho kandi bamwe muturamye hano ndi kubareba ngiye tuzahakurira akantu kamwe nashaka kuvuga no kugira ngo mutandukanye u Rwanda rwacu n'ibindi bihugu duturanye mu Rwanda niho hantu kuba umuntu akurikirwa n'ibihumbi 50,060 nta kintu bibabwiye baba gufata nkaho uri useless baba gufata nyine biterwa ngo nibyo ushyiraho biterwa n'uri n'ubibona biterwa n'uwuri we zida wacu aratwikundira mama murimo murajya kuduteranya n'umuprezida wacu n'umuteranya urakurikirwa nk'umugumba numva nkuru nk'iyo akawunti yanjye nta bintu bishatse nayigurisha kuko nyine niba abantu nyine baba babona yuko nta kintu maze ntanu kagenda natekereza atari aba bantu uyu muntu munsi aramutse abayobeje byagenda bite ntanu gushaka no kumpamagara ngo ngire n'inama ariko nyine ukamfata kubera ko nyine ngo mbona ngo nirirwa aho ngaho ngo ntacyo nice ngo ntako nikiza nyine ukamfata nkaho udashobora no kumana opportunity n'imwe ahubwo ukajya kugira ngo ba bantu ubona ubwira bakumva ese wabwiye cyakoze reka mubwire hano mu Rwanda ni icyo kibazo tugira bizagorana kugira ngo muzabone umu influence ushaka gutungwa no ku influencinga ibintu bye cyangwa Dominic byakabaye umva ngo ubwire Dominic byakabaye bimutunga ariko two dushya ariko ku ruhande rwo kujya kuvuga ngo umuntu bamugize umuyobozi no gushaka gukirisha abantu umva ubwire Brian ubusari ntutazi ko wowe na no Brian hano kuri Twitter muvuga kandi rikijyana baratujyana se baratujyana twege turashobotse ntago dushobotse ngo ba nicyo kibazo njye mbikubwira ntago nshobotse niyo mpamvu badashobora kunjyana uri kubyumva nangira nka Kemunike ndaho ngaho niba muri ibyo bintu nyine ngomba gupostinga ibyo ndeba ku account yanjye ni yanjye wanyeretse ko utanyene nge sinya nishyanutse sinya nishyanutse mu bintu bitandeye sibyo so rero ikintu mu buzima tujye twiga niba mu Rwanda badashaka gufata abantu nyine bakurikirwa cyane ngo bagire ariko mana yanjye nk'ubu perezida yazakojeje satani soni tukihurira ko oya ntabwo wahura nawe se byanyuze mu ziye nzira wese wahura nawe wowe uri igiki bigenda ushyushya abagabo ariko mureke mbabwire ariko se Brian ariko wa mana niko Brian ja agahinda Brian ariko Brian ariko nyumva cyangwa ari gukusera kuri kuvuga ngo nta mashyara abaho uri buka umuntu hari umuntu umbabare n'umuvuga izina umuntu yaraje bamuhakaza ati dukeneye aba bantu nzanire bano bantu nkeneye kumfatira Jihad na DJ Brian bakanyamamariza bino yarahagaze ku maguru y'iwabiri ati ndagacika ijosi rwa ati abantu nta bantu babakurikira ntaga ibintu babyamamaza ntibikunda ntabwo yavuze ngo n'abantu badukurikira oya aguma mushobotse buretse ntabwo yavuze ngo n'abantu badukurikira kuko n'uwo mubosi yarabizi ko badukurikira kandi n'uwo mubosi we yarabimwitabiye uwo mubosi yaramubwiye ati njye w'abantu nkeneye DJ Brian nkeneye na Jihad nkeneye na Muyango abo bantu nibo bantu mbona banyamamariza ibintu bikagera kure arangije aramubwira ati ye baba we ati DJ Brian na Jihad bo bubegejeyo birabirara
Ibowe abantu none ikintu cyambabaje uwo muntu ariko ngaruka kadusekera akatwerekana ngibyo birara kandi wabona kaza kadusekera akaguturetse umva kemini akatubwira ati tuva ndabakunda ye baba umva ubwire se ubwo z'ukuntu byaje kurangira umukire twari twarumvikanye yuko tuzatangira na gukorana none igihe cyo gutangira kigeze tubona yashyizemo abandi bantu ariko nitwabitindaho nge ndavuna ravuze nubwo nyine umukire ni kwa kundi nubwo abayatekereje nyuma akavuga ati wenda Brian reka mwihorere nitwanabitindaho nyuma rero reka umukire aba abantu yashyizemo habona ikintu bari kumukorera narangiza ashaka kugira ngo atugarure atugaruye aravuga ati rwose mumba turamaze se ko byatangiye ari twe wavuganye natwe ko tuzakwamamariza byakugendekeye gute waduhoye iki ukumbu wa muntu wagiye kumuduteranyaho yaramuhombeje yaragiye aramuhombya pe aramuhombya kabisa business ngashaka kuyigiriye yirirwaza namo ibyana bifatamo ibintu business yarayigizi umubosi ararakara aravuga ati ngiye rwose dore nguyu nimushaka nawe mumuhamagare mubaze nibyangendekeye nakundi kuntu byari kugenda ariko reka ubusubu ntabwo twongeye tugakorana kandi noneho n'amafaranga nyine nateganije ku mwaka nanjye nahise nyakuba kabiri kubera ko yanekerejeho nabimusabye ubundi igihe cyose umuntu ariko iyo nyirankaragata yoyo mana sinzi imana ntitubabitse muri iyi mihanda n'ubu ntiyicaye hano igihe cyose umuntu akweretse ko atagukeneye nawe nyine jya ukora nk'udakenewe ariko ubu nanjye dusigaye duhura yazana ibintu byo guseka nkahita mupitira kuko byakibagasuzuguro hariya ikabana kandi ntabwo azi ko tubizi abantu bitwaza ngo niba bagufashe bakakwizera bakavuga ati uyu muntu ategura ibitaramo sibyo mu Rwanda dusanzwe tubizi yuko uyu muntu ategura ibitaramo bro reka nkubwize ukuri ntago wigeze byibuza umereza platform n'umunsi wa rimwe ngo unyumve wenda uvuge ati Brian ntago ari kuri standard y'ibintu nkeneye wenda unangosore umbwire ati Brian rero ndabona wenda umuziki wawe ucuranga ntago uhuye n'abantu banjye wowe genda wongera ukore practice mfite ibyuma ngomba kwicara nanjye nkeneye umuntu ungira inama nkihugura nkanisubiraho nkanikosora umbwire ati wenda genda wicare ibi bintu njye mbikeneye gutya urumva iyo uri umukire ni wowe ubuzi ibyo ukeneye ni nawe ariko noneho nawe uhereze platform n'abandi bana nabo bazamuke bro sibyo ariko uraje uraho ngaho urabyimbye ubyimbije ibintu bigize ibyawe perezida ushatse kumugira uwawe wagira ngo ni bro wawe wagira ngo ni anko wawe wagira ngo uragiye ufata perezida umugira umuntu wawe umushyira uwo muri kampani yawe umugira nkaho wagira ngo niwe ushinzwe kumuzanira ibitangaza abantu uragiye ubakuyemo abafite umumaro uzanyemo baba ni ngo ni uko ngo mufilingana ngo ni uko ngo muryana ngo ni uko ngo musohokana ngo ni uko mubigenza gutya na gutya nyamaze wamugane ntabwo ubuze inyenyeri y'umuntu nta nubwo ubuze umuntu ngo inyenyeri yizaka gute ejo bundi tujya gukora mu kwibohora bagiye bakora inama ngewe umuyobozi niwe wanyihamagara arambwira ati imusanze waremusinze neza abaturage rero uzaze no kwemusinga abantu mu kwibohora ndambwani yego kandi nabikora none se niba nimvamo ubushobozi hanyuma ngo bajye mu nama wa ahubwo se wagize ngo hari abantu reka nkubwire ese watike tukumva wabanje ukumva ndikumva ngumva ngo Brian ngo wapi ngo kiriya kirara uramikirara none se kuba ndi ikirara ndabyemera mubyinyubahire kuko niko navutse ntabwo navukiye mu gipangu ntabwo rero ngomba kumenya sinigeze mvukira mu gipangu navutse ndi umwana wo ku muhanda ngira amahirwe umuhanda muvaho ndakuze iby'umuhanda nanjye mba mbiteramo abantu sitori mbarabura ngo nibanave no ku muhanda bareke no gukoresha n'ibiyobyabwenge bave ku muhanda ibyo bintu uri kujya kubinjiza mbonye amahirwe barangije banyikubitira platifomu ndagenda ndemusinga birarangira none ndakubwira ngo nkore kuri site yacu ngo utegura ibitaramo ariko no ku kiriyo cyawe niwo uzaba witeguriye buriya umuntu aherutse kuduha gigi umuntu aherutse gutanga gigi noneho umuntu wari urimo urazitanga asanga naramuburotse kwa kundi baba bakoresha bwabo kawunti amafeke akawunti bwabo kawunti bwabo akaba ari ampaye ibyo nanjye nkahitamo buroka noneho umubosi aramubwira ati none se kutashyizemo uyu muntu amubwira ati oya kemuke nashobotse amubwira ati ngewe ndamukurikirana arashobotse buzane
umubosa bari anyongera muri groupe anyongeye muri groupe wa mutipe birangira tugiye kugusinya contract arangije avuga ngase ngo mwana ngo burango twapfuye ndambwanise nabize kandi kumbo uwo nguwe no kemi ni bafite ukuntu umuyobozi ari ukwikundira akakwishyiramo yego itagaruka akakwereka yuko ari we wabigize mu bare umva umva burate gato umva rero mwabakireme muri hano tubaramo byose muri mutegure space muri ino minsi yo kuzavuga ibintu byabaye muri no campaign ibintu ni wowe uzayitegura mu mazina yabo na hano barimo ndababona oya ni wowe uzayitegura ahubwo ugomba gushyira igigo igomba gukorerwa ibyo byo kuzaga muri abayobozi mwarasebye ubwo se ko mwari mwaratugiriye amashyamba byatubuje gukora ntabwo nabonaga turi kubwerabwerana kuri stage imwe ra none se ubundi buriya baza no brena wenda abo bantu twita ngo wenda baba muri ntuza abo bagakwiye kuguha akazi wenda wumva gafatika none se ko bakakaduha ntabwo bitubuza kubaho se yego hari abantu baduha akazi kubera ko badukunda umuntu akaba yatike muri kenda bizi nubwo utabonetse muri biriya ariko njyewe ugomba kunkorera urumva kandi n'akazi kukagakora neza nk'uko wagahamagaye ntabwo njyewe nkeneye awayanesi kubera ko uvuga ibingibi nkeneye awayanesi kubera abantu bawufite abantu bawe byarananiye narajoyininze muri 2012 ariko ndacyafite abantu 50 nananiwe kubavaho noneho erega kemini ikintu abantu bataramenya nta muntu wangwa n'abantu bose bro nunyanga wowe u Rwanda ntabwo ari umuntu umutegura ibitaramo ntabwo ari abantu babiri bategura ibitaramo nutashyira mu bitaramo byawe nzajya mu bitaramo by'undi muntu so rero ibyo ngibyo nibyo uzabwira abantu barakare nibashaka barakare batumbe ariko nyine njyewe nka kemunike mfite nuza line yanjye nkoreramo utagomba no kunkuramo nushaka uzankenere cyangwa ubireke cyane ngaho akawunti y'inyarize nzajya mu bindi mbireke cyangwa narayijugunye sinayigurisha umuntu kuko ndabizi ko njyanjye mbere ugira ngo ujya kuguha akazi ntago abakuzi exactly so rero wanyenera utanyenera njyewe I don't care nyenera cyangwa ubireke ariko nzakomeza nkorane n'abantu bankeneye kandi bankunda so rero abantu benshi harije bakeka ngo content ukora niyo ifite agaciro kandi sometime hari n'igihe simbizi ariko nyine hari byinshi dufite byo kuzavuga ariko reka tujye duceceka imitwe yacu ntabwo irimo ubusa sha cyakora mana abanyarwanda turi abana ikintu cyo nababwira mwese mubimenye mubishyire mu bwonko bwanyu mwiyeranje nubwo bwaba bwaruzuye nubwo mwaba akantu kajya mu bibazo n'ibitekerezo n'ibiki kaba karuzuye shyira iki kintu mu bwonko bwawe ushaka ntucukure ukibikemo ntago perezida ari uwa bamwe bonyine ntago ari uwanyu hari abantu bagiye bigira intyoza bigira nkaho wagira ngo perezida n'uwabo n'uwabo perezida n'uwacu twese urukundo mumufitiye nirwo natwe tumufitiye n'ishaka no kujya kwerekana yuko mwari mwebwe muri hejuru dore kandi kantu utaruzi twese umukandida n'umwe uretse wumve jeha hari abantu hano ngo bigize ngo ni abantu ngo bakunda igihugu kuturushama bakagira ngo twebwe ntabwo tugituyemo umutekano ntabwo tuba tuwureba ntabwo gikeneye umutekano cyangwa se nkeneye kugenda mu muhanda neza hakagira ngo akunda igihugu kundusha ego abo bo baruzuye ariko mana wampa nk'akuma nkajya nza nk'abakoza yewe abantu bari barimo barapanga abantu ku masite kuba mutarashyize kuri site y'akarere mvukamo ibyo byo nzabivuga umwaka uzarinda urangira nk'ibi bacyurira cyokora mana njyewe narumiwe abantu umuntu yipanga akazi kweri uburyo avuga ati uyu abakire muri hano tubarabure izi nshajwa muha akazi zikaza zikabiyorobekaho mukanabatuma abantu bakaza bakababeshya bakabafindafinda mujye muza mubishakire kuko jiha hano mu Rwanda sisiteme yacu uko iteye ni uko nguko umuntu azaguha akazi kubera ko agukunda yego ko we utahakazabaza kabone niyo umuntu mwaba mutumvikana ikintu kimbabaza ni uko atari abayobozi bo hejuru reka da abayobozi bo hejuru batanga amahirwe bakavuga abana b'abinfluensa bose mubashyiremo abana bashoboye mubashyiremo ahubwo babandi twegeranye babandi duhorana bahereza byibuza kuba bayobora utwo tuntu buriya abo babita abo mu cyongereza babita aba staff cyangwa aba officer
nibo nyine aba officers nibo nyine bahonga babahaya akazi nyine akabikora mu buryo bupfuye bose yaza kumubaza resulta agasanga yapfa akamugaza byagenze bitati babana babikoze nabe kandi kumbi nyine yashyizemo abantu bataga kwinjira batabishoboye abagore be kubera ko nyine yagendeye kucyo bita amaranga mutima ye mana we akino amuhindura oya natwe mutima imitima turayifite natwe tuzatuyakoresha amaranga mutima ntari buri ya uzategure space man abantu benshi bafite agahinda kenshi bavuga mana ari gure rekabwire Brian niba ukurikirwa nko kuri Instagram uri mu DJ man bro ubaka kanya wagakwiye kuba iyo Instagram yawe uyu munsi gukijije warubatse amazi rebero waragize gute kobera iki abantu bose bakeneye awareness yawe bakeneye awareness yo kuba ukurikirwa cyane jihad baramuzi n'umuntu aravuga ati ngo ibintu yinjiyemo ni sawa no brain jewe nabandi ibihugu duturanyizo za Kenya na za South Africa na za China na za Uganda n'abantu guhera ku 2320 kuzamura n'abantu baha gaciro uwo muntu ntagapfa gufatwa nk'umuntu ubonetse wari we wese ko baravuga ngo uyu muntu afite abantu bamukurikira kandi afite ijambo icyo yababwira cyose aba bantu bagikurikira uyu muntu turamuprotectinga mu buryo umuntu adahita asambaga umuntu ataramutse ngo gusiga mase bavuga ushobora kwibaza oya jia nani ugushaka kwibaza ko kemunike cyangwa we no brera cyangwa jihad ko mutari abanyamakuru ko mutari abantu b'abayobozi bakomeye mukurikirwa gute byagenze bite kuki umuntu atagomba icyo kintu kugiha agaciro aho ugasanga umuntu ari aho ngaho hari mu bugambo ngo ingo nashobotse akirwa ariko ntaribi nubwo abantu ari ibirara ariko nibirara by'igihugu ntari bi ndibaza ko president wacu numwe kandi muri aba bantu bose nta numwe udutunze ubimenye nta numwe udutunze abo bose birwa babivuga nta numwe nta na vuga ngo nta na platform yabo nta na platform yabo ngiye wereka mubwiza ukuri nge nagiye gukora umva nkubwire buretse gatoya nagiye gukumana ari abantu batari inyangamugayo hano najyaga mbona hari umutipe umwe hano nako mbanza niba ari umutipe niba ari umupapa niba ari igiki n'iki nabarawe ubwo nyine umushiki wanjye yaramuhamagaye mushyira loudspeaker bro hashize ariko igihe ntago ari ubu ngubu icyo gihe ngira ngo nari ntaranagura n'ibyuma arangije aramubwira ati ariko ko njya mbona utumira abandi ba DJ bakaza ukabahereza platform kuki utajya utumira DJ Brian kandi DJ Brian nawe njya mbona ashoboye aba aramubwiye ngo urumva ngo DJ Brian ngo ntago ari kuri standard y'abantu banjye uri kumva oya subiramo ngo ngo nago DJ Brian ari kuri standard y'abantu banjye rwose sibyo abivuga iri loudspeaker yego ayivuze iri loudspeaker ndabyumva nyine ndavuga abantu namaze nk'icyumweru cyose mbabaye mvuga none se abantu be bameze gute byibuza ngo nanjye urumva niyo uri umwana uri umuntu nkanjye unyine wirwanaho buri gihe ushaka kwirwanaho mu bintu byose ubuvuga ati byibuza nanjye mere nk'uko babishaka ubukeneye kumva uko kuntu utameze kwabo nawe wige kubako sibyo nubwo wenda utahisha kuvuka cyangwa aho wavukiye cyangwa uko wakuzemo arabivuga iri loudspeaker aramubwira ngo ntago Brian ari kuri standard y'abantu banjye nyuma yaho icyo gihe ibintu ukora wahita ubireka igo man ego kuwa mana wenda kubwira njye nibyo nyambabwira ngo iyo umuntu aba yaracitse intege ibi bintu aba yaravuye mu kera aho ushobora guhita ufentinga ibintu byose ukabireka wakoraga umva kamini naracecetse ariko nsigara mu mutima uwo muntu mani naramukundaga nyine urabona umuntu uhora utumira abantu sibyo nawe nyine uvuga ati nanjye fayinali ahazanumirira tu uhora mu mapurakitisi adashira uvuga ati ahazanumira ntazaseba mani loudspeaker ndi kwiyumvira ariko mbwira ati kuki udatumira Brian urumva uwo muntu ni umushuti we ati kandi murambona utumira n'abandi bati kubera iki Brian ngo ngumva nkubwire sha ngo Brian rero ngo ntabwo ari kuri standard y'abantu banjye ibyo bintu ndabyumva birandenga ndaceceka icyo gihe nyuma yaho rero uwo mugabo nza gusohoka nyine nsohokera aho hantu nawe nyine ari arangije kuko nari ndi kumwe n'ababosi baramubwira ati ariko kubera iki umwana wacu utajya umutumira kuko utarabona yaje gukora aba aravuze ngo azanumira yarantumiye ndagenda ndacuranga umva nanacuranga neza abantu banyihera amatipu arangije kuva icyo gihe nahacurangiye ntiyigeze anyishyura naramwihoreye ntabwo yakwishyuye niyanyishyura ngo yarakwambuye yaranyambuye noneho mwuma mfite ikibazo ndavuga se abantu batari kuri standard y'abantu be arabambura arabishyura
namugiriye akabanga kubera yuko mbona ari umupapa ariko umunsi umwe hari umunsi nzabyuka nambyukiye iburyo kumbwira ngo abantu bawe ndashaka na iryo jambo ryagumye mu mutima no mu bwonko bwanjye mpaka kuzarinda amenya igihe abantu be bameze gute urimo urumva none ubu ngubu nsigaye mbona sometimes ategura ibitaramo bigafeyringa uri kumva abantumiye mu bitaramo byabo bikuzura ariko umugisha we oya none se ubundi urega nuko abantu babibeshya ariko mana yayi ibintu ntabwo mujya mwumva ukuntu bijya binyizegere mana we umuntu njyewe yarambwiye ngo ntabwo ni kuri standard y'ibintu bye njyagahindagara mwabantu umwe njye ngendana agahinda akaba akenda nko kumvunira umuheta ati none se nyuma oya mbwira nyuma ko yagutumiye standard waje gusanga imeze gute reka reka nasanze ari ibintu bisanzwe gusa uzi nanone mani reka nkubwira ujye ushimira umuntu ukubwira nabi cyangwa ukubwira akaguhitura kuva uwo muntu yavuga iryo jambo kuri telefone ndi kuryumva ngo ntabwo ari kuri standard y'abantu banjye byatumye nkora cyane ngura ibyuma ndangije mfata n'umwanya wo kuzajya byibuza mu cyumweru mfatamo iminsi itatu yo gukora practice yatumye mfata byibuza iminsi itatu mu cyumweru yo gukora practice bamenya ko ngomba kudownloading umuziki mushyashya nkazenguruka amaclub nkareba ibyo abandi ba DJ bakora nahereye mu kabari ndavuganire kamere ku bantu be ndeba abantu ajya akoresha ndeba ibintu bakora nza gusanga n'abantu b'ibintu akoresha mu by'ukuri harimo n'abatankurikira ariko kuba Brianne uri umwana wavutse ukavuka uri umwana ngo kubera ko watanze ubumwe ko ngo wakuriye ku muhanda we wenda akaba ari umuntu wavukiye mu babosi ntabwo DJ Brianne ari kuri standard ntabwo ari kuri standard y'abantu bawe abantu bawe se basagute none nkabona uteguye igitaramo kirafeyirinze nkabona abantumiye mu gitaramo cyabo kibaye successful what the fuck mba nkubwire Brianne nibyo nakubwiye hano mu Rwanda turacyafite ikibazo nta muntu ujya uha agaciro umuntu runaka kubera ikintu azwi nyine we bahiba reka mubwire kamini rorera kumereza platform rorera kumfasha rorera kunzamura ariko reka no kumbwira ijambo rya nkomeretsa mu buzima rika uri kumva niba umuntu anakwibye niba umuntu anakwinye n'akazi ni ngombwa ngo ajye no kukubwira n'ijambo rigucinege reka niba akakwinye ntago ari we mana n'abandi bakaguha nge rero kuva namenya yuko kuva namenya abantu bangirira umumaro ndabazi abantu batamfite umumaro ndabazi nk'abo bantu baba baragiye bambwira amagambo ankomeretsa kuki njyewe nabahishira niyo mpamvu tugomba gutegura space nzabavuga mu mazina yabo ni uyu n'uyu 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 n'ubundi ntibankunda bazakomeze banyange kandi nanjye n'ubundi sindi imana ngo nzakunda umuntu utankunda wowe tegura space tuzayikora tuyikore ariko abantu bategura ibitaramo rwose yemwe abantu bategura ibitaramo witegura ibitaramo ngo ushyiremo ngo nuko ngari abantu bawe njyewe reka nkubwize ukuri nta nubwo njyewe njye ngendera ku bintu byo kuvuga ngo amafaranga ngo njyewe ngo ndaca amafaranga ngo me oya wowe numira nubona ibyo nkora ku mugani wawe biri kuri standard y'ibyo ushaka fine ujye umpa akazi nubona ibyo bintu nabishoboye mbwira ati Bria ndabona rero aha hantu biri gupfira ari hano ucuranga izi ndirimbo kandi njye abantu banjye bakunda izi genda ubanze wikosore wisubireho uzagaruka uri kuri standard y'ibyo nanjye nkeneye ariko uhereze platform umuntu rero gushobora kutamemba ariko kubera ko naje gukorera ahantu hari abandi bantu nkahakura umugisha uri kumva ariko siyo wimye umuntu amahirwe uba uzi yuko ari wowe se cyangwa uri nyina wabo kuki utumva yuko n'undi muntu ashobora kumuhereza amahirwe ji ntukime umuntu amahirwe ngo umugerekeho n'amagambo mabi yamwe nyuma ayo mahirwe kubera ko ari akabari kawe cyangwa ariyo kampani yawe ku mana muvuga nabi mba nkubwire Bria mu bintu byose umuntu azakora ashaka kubikora mu buryo bwe cyangwa bwiza cyangwa bubi ariko ikintu cyose ukora ujye umenya ko gishobora kuzagira impact ku bantu runaka so niba rero umuntu agwa atagukeneye cyangwa akakwereka yuko nta kintu uvuze uramwihorera nyine ubuzima bugakomeza kubera ko nyereka yuko Brianne abantu mukorana nta nubwo ari n'abantu nabo ngabo wita ngo ni abantu bakomeye babandi bitwa ngo bari muri izo nzego wowe ni abantu bawe kandi unabona n'amafaranga menshi ahagije egumana cyane so rero uwo muntu wese ugerageza kuguca intege ugerageza kukwereka yuko ibyo urimo utabishoboye ugerageza kwerekana yuko wowe uri ikirara kubera ko wemeye kuriveyaringa temuwanyaje yawe ukayishyira hanze akumva yuko nyine aribyo yagakwiye kukuziza ndetse akanakujajinga bitewe n'ukuntu akumvise uvuze kuri YouTube cyangwa uburyo uri kuvuga akumva yuko ibyo bintu bizaza kwafekita bizinesi ye icyo ni ikibazo nyine abantu uyu munsi mu Rwanda bafite barimo barahura nacyo
kandi natwe twese turimo turabona nacyo aho umuntu adashaka kugwa gigi ngo nukubera yuko ngabona ngo guru musazi ngo yirwa ngwandika ngo ibyo ushaka ngo nagakwenga kubyuka ngo nandika ngo mfatura kigali ngo nkavanga ngo dishije bagasarani ngo nagakwenga kubyuka ngo nandika ngo dore imihanda myiza ngo sinchanga ngo kunyura hano ngo ari ikintu ngo musinyi fotore kubera iki se ese ubundi ko president buri gihe ibintu byane ubundi buri ya negativity akenshi ifasha mu gukemura ibintu nubwo negativity nyinshi iba nyinshi nyine iba mbi ntaga bari ariko ubonye ikosa urarivuga rigakosorwa ahubwo dore ikibazo dufite aba bantu bose bahawe akazi ariko president yagize abo babavuga nabi abo babavuga nabi mujye mubareka bameze ibyanyu buretse ube pike pike cyane cyane reka nkubwire pike nka president iyo abonye ikintu kiri kuba aragikosora vuba agahita nishimira ko icyo kintu cyahise kigaragara ariko ba bantu bose bakorera bamukorera cyangwa yahaye akazi nibo bahita baza bagahita bakwereka yuko wakoze amakosa bagashaka kukwereka yuko uri umunyamakosa kubera ko wakerekanye ibyo bintu rero iyo werekanye amakosa hano mu Rwanda cyangwa werekanye ikintu kidashoboka icyo gihe tuvanwa mu murongo w'abantu ubaye umwanzi ariko sha ibyo njyewe wapipe ibyo njyewe reka nkubwize ukuri nk'uwo muntu wavuze ibyo bintu njyewe uzi imyaka mba mumaranye mu mutwe turahura nkamusekera nkamusuza n'umugosi nkamuhereza amaboko yanjye abiri rwose nkamusekera ariko iryo jambo yambwiye nago rishobora kuzamvamo nta nubwo wenda aranambwira ati wenda ubu ngubu uri kuri standard ukwanza abo bantu be ntago nzi ukuntu basa sinzi ukuntu bameze ntago nzi ngo ni abantu bameze gute kubera yuko mbona n'abandi bantu bakora no kumurusha urikumva kandi abo bantu tugakorana gusa ikintu kimwe nzamushimira nimuvuga nzamubwira ni watumye nikosora utuma byibuza mbaho ngomba gukora practice nkamenya yuko ngomba kuba ndi kuri standard y'abandi ba DJ urimo urumva ariko reka nkubwize ukuri hari igihe mubona umuntu ngo yikore ibintu ashaka mukagira ngo kumba umuntu abafite mu mutima w'abantu bagiye bamuhohotera mu magambo nuko nyine ayo magambo aba yarashaka kugwa nko ku muntu wagiye ujye ubasha nko gusoma nka comments zo kuri YouTube mu gihe umaze gukora nk'ikiganiro ujye ubikora njyewe ntago nabivamo thank you impamvu tabiye impamvu uramusize isoma rimwe na rimwe ushaka no gufetinga ugahita ugwa hasi ugahita uvuga ariko se mugani baba n'abantu mba ndi kubwira cyangwa ni ibintu by'inyamaswa yego kuri ko nababonanye n'abasubiye ubwo ibyo ukabyitaho se shuti yanjye so urumva rero reka ubwire jiha ariko reka mbabwize ukuri ni ukuri kw'imana abantu babifite mu nshingano na umenyerega uko bucya bwitwa wa muntu we twese dufite ubuzima tubayeho ariko izo nshingano tonde none ubu ngubu bamaje kuza aba boss nka 40 ingahe bose bimeze nk'ibyo ari umuntu yigeze kumbwira ari umuntu yigeze twigeze guhura arambwira ati rero amba Brian ari umuntu yigeze guhura arambwira ati rero Kemunike mana ugomba kuzajya witwara neza kubera ko dore campaign zigiye gutangira uzahabwa akazi oya baretse wumve ati dore campaign zigiye gutangira uzahabwa akazi ugomba kwitwara neza ugomba kwitwararika ntabwo bigomba ntagomba kwerekana kuri istabone cyangwa uri sarigoma ubundi ntagomba kwerekana kuri uri agasarigoma ugomba kwitwara neza ugaragara kuri umu influencer kugira ngo uhabwe akazi ntabwo niyo mpamvu nabonye aba influencer batumiye bahise batumira abaturage ba twebwe ntabwo tubamo kubera ko twebwe nyine ngo turaba ntabwo sinzi ko nakanceceke gusa nyine ibyo bintu barababwiza ukuri ibi bintu byo kuzajya umuntu acece kandi ibyo bintu njyewe nshaka guca ibyo bintu njye ntabwo biri buze gukunda mwino mihanda simbizi buriya kereka nyine buriya njye ndereka mu bwenge nk'ikintu nishimira mani kuba pabrika mani murafite mushaka kwerekana yuko perezida ariko se hari abantu bigira nk'aho baranabana mu nzu oya buriya wajoyininze twitter ryari ushobora kuba wajoyininze nka nyuma yanjye i think njyewe naje ejo bundi reba abantu ufite hafi 110,000 yaje ejo kubera izina ufite
nta nubwo noneho una postinga cyane uri kubyumva nta nubwo una postinga cyane kuyo wavuga ngo Brianna arapostinga cyane niyo mpamva kurikirwa ntago ari gukereya ama content nkuko twegeje ariko ibaze ariko arakurikirwa kubera zinyere ngo campaign igiye kuza ngo itware neza ariko umuntu akaza kuvuga ngo campaign igiye kuza nge mfite 1,060,000 ngo campaign ese ni njewe cyangwa nabantu banje ushaka ese ubundi urashaka hagati y'abantu banje urashaka nde hagati yanje n'abantu banje ngira ngo arashaka abantu bawe kandi abantu bari wubayeho no mu Rwanda umuntu ashaka wowe n'agashaka abantu bawe ariyo mpamvu ubona ibintu byose bigenda bigafailinga umuntu mu Rwanda ashaka umuntu mu Rwanda ashaka wowe n'agashaka abantu abantu baramutse bashatse abantu ujya ubona iyo ndi bukora ahantu ukuntu njyewe sharinga mana njye nanake mba ngomba kumekinga sure yuko umubosi wampaye akazi ari byinshi mana nanakemera nkajya no gushaka umuntu uri bungurire dore kuvaho nabatirijwe nsigaye nkwa muwete na veve mbangomba kumekinga sako ngomba kubona umukire ugomba kugura izo nzoga kugira ngo bosi yinjize aze kumemba nezerewe warangiza ugahita uza kunshi ntege ngo standard y'abantu bawe abantu bawe se bafite amatwi atatu urabona umuhungu wafunze mike uri ko host wanze kuvuga uhe uwo ngo uri no brain nuko this babantu ba mbere baba ba mbere bavuga ati tugiye gusora indirimbo iyi n'iyi rwose bayikora neza iraza ngo ategereza akazabona ko araheba ariko yajya kubona akabonamo abantu badaheruka no kuririmba baheruka kurimba muri 2004 arategereza kandi we muntu wa mbere wayisohoye mu kwa gatatu umva arategereza ko bahamagara ubu nanjye mumaze kujya munyigisha ikimenyane nzajya mbona kagiru nkajyanemo abantu banjye umbase telefone nk'ikirigo icaginze agategereza kubona ngo umunsi agiye kubona abona umunsi uratangiye avuga ati sha none mvuye ku bintu reka ngo rarubumu yewe bari muri arubumu bari wibere muri arubumu yanze kuvuga agahinda uwasanga ari kurira bro hano harimo ikintu bita niba ariko bujya nepotisme bujya akoramo abantu baturuka mu muryango cyangwa ikene waba abantu muzi harya we simbizi ariko nyine wenda one day igihe tuzatwara avuye kuri social media hari igihe bizahinduka mu gihe abandi wenda bazabaje ari amaraso nge social media sinzayivaho ni najya no mukuzimu umuzimu wanjye muzasigarana njyewe ndimo ndisabira abantu bategura ibihangaha cyangwa se abantu bafite simbizi niba ari biki nimukazajya muca abantu intege nimba ubona ntacyo ushoboye gufasha umuntu reka no kumubwira amagambo mabi niba kandi ubona ari ikintu wamufasha nimba ubona ari ikintu wamufasha ujye ugerageze reguna trayinge n'umuntu mani sibyo uvuga ati reka ngerageze Brianne kandi ikindi ubona nari kuri standard y'ibyo ukeneye umva Brianne rega umuntu yanahinduka kubera opportunity wamuhaye yanabona yuko akenewe ntabwo kubona hano hari umuntu uyu munsi kandi anicaye hano twavuganye n'umuntu ibintu by'akazi noneho ngewe nta n'ibintu tuvugana mpita muhereza igiciro nyimuhaye ahita baramamagara ati ariko jihadi ari kugwa mu giciro mu mafaranga twateganyije guhe ngo jihadi muhaya uwo muntu tuzahurira mu kabari kandi mwumva nafunzwe ngo kubera ngo gukubita no gukomeretsa jihadi ntabwo abantu bose dukunda abantu bavuga bari kujya muzamenye ko namuhongoye ubimenye ntabwo abantu bose dukunda abantu bavuga bari kujya none se agenda ikurya ninde kubikora ikindi nanone utagira inda ninde mvuga ngo ubwire kemini nkura hano amateka nawe wowe ngo urinde wiyemera we mbabari ubu harimo abantu bana nk'ubu ngubu harimo nk'abantu batatu mba ndimo ndabona aha ngaha we mba nababwira ibintu ariko ubwo urumva muzamba barire mu nge mure kuko nzakubita umuntu itangazo umukandida wacu twamamaje yatsinze turashimira imana murekere gupretendinga ko wagira ngo umukandida wacu ni uwanyu mwenyine ibyo turanabinywe ngo umva se Brian ngo hari abantu ngo bagomba kujya ahangaha abandi ngo batagomba ngo kuhajya
Oya no haruwambiye turi muri campaign haruwambiye turi muri campaign ngo mana ngibi bintu ngo bifite ukuntu ngo bije mana we ngo bireke ngo urabona nge ngiyo ngo ibintu ngo bipfuye ngo abayobozi ngo ninge bahita bareba ariko wa mwana ariko we Brian ariko mana we Brian ja Brian wenda wowe nuko hari ibintu ari ibintu utaje ukunda kujyamo nawe uje wimagine nk'umuntu wenda hari nk'ukuntu uja kubona ukabona baraguhamagaye ngo uyu munsi turagushaka wenda uyu munsi agiye kuba ibintu ibinibi ugomba kuza ukajyamo turakena abayanesi yawe nta mafaranga aba bari buguhe uri bugende wiyishyurire ugere gute ariko hazi ikintu kiri gifite opportunity cyago nyine bagakwiye kugushyiramo ukajya kubona ukabona bashyizemo abandi wowe birugaga bahamagara umunsi ku munsi witanga utega moto na modoka tuba dufite ukanabikora ku buntu ariko ukabona baraguskypinze nyine barakwihoreye Hagiye ngo next time iyo mamagaye nyene yobwo bufasha nzongera kubikora ko nzakubwira ngo nzaza ariko sinze aho kanura ko none se kubera iki udashobora kumubwiza ukuri ngo ntahuzajya no oya dukunda siniteranya mwana wanje dukunda siniteranya njewe rero ibyo bya siniteranya byanyu ubwo bucakura bwanyu simbura mita nkubwiza ukuri ntibikunda cyangwa birakunda hari manga he Okay umuntu yarafite uburenganzira cyangwa Kemini ntabwo tujya duhurira mu bintu by'amadiru ayi no ndabizi si tujya duhura buriya natsi modoka na mbere naranagura imodoka nafataga moto namaze kumenya ngo urampangahe ni nabyo rero twapfuye nabaye freelance abanyu bakahita batumira aba influencer baturanye uko njyewe sinjyanywa inzoga n'ubundi ngo turahura mu kabari dusangira ayo macupa omba jiha n'ubundi ndabizi ubu ari abantu benshi bari bumfata ukundi nk'umuntu reka gutere story Kemunike we njyewe bajya kunshyira muri campaign ntago iyo team bari bashyizeho nyine igomba kuzana abantu ntago ariyo njyewe yanshyizemo urumva njyewe nahamagawe nyine n'uwari wabahaye akazi ko bagomba kuzana abantu muri campaign abantu bajya ko nabona mu nama ndiyicariye ndicecekeye bagiye no kumpanga bampanga ku munsi wa mbere w'akazi noneho tugeze mu munsi wa mbere w'akazi babona nyine ukuntu twakoze n'iki urumva mani njyewe kuvuga ngo nsanzwe mvuga aha ndaye mvuga kuri space umuntu urenda kunyica urimo urambwira ngo nivugane n'abaturage ibyo bintu byananira ubu nkoreye ahubwo iyo nzanyemo ibintu byo kuvuga ubu nshyize ahantu hanjye kabisa ubu njyanye mu bintu byanjye ubundi nibyo wakabaye unshyiramo urimo urumva abo bantu kubera ko batamamagaye batanashakaga yuko najyamo kuko wenda njyewe basanzwe n'ubundi batashyira mu bintu byabo batangira no kuzajya bashaka kuba aribo bampanga akazi njyewe rero buriya nanjye ndi mubi ipfa kuba mbizi neza yuko atari wowe wanzanye atari nawe umuyobozi wanjye ndakurega ibirego byanjye ntabwo bishira mba njya kuri wa muyobozi wampaye akazi uyu muntu utari kumbangamira uyu muntu kubera icyo ari kunsubizayo uyu muntu kubera icyo adashaka kuwushyira ahantu nanjye nshaka uri kuva kuki bari kuwushyira ahantu honyine bashaka ngo utegura ibitaramo ni nawe ari kuzitegurira igitaramo bari kugukingura Utegura ibitaramo kandi nawe muri RPF nta gitaramo nabonye kiruta icya RPF muri uyu mujyi wa Kigali nushaka kuzatumira umuhanzi usa gute ukora njyewe ahantu dija aho nabashije kugera mani ufite icyo bita abantu ufite icyo bita umufana njye mfite vibe ndazana nkazana abapeti babyina nkazana ababosi bari bungurire njyewe nta mubosi bashaka gutezana nawe rwaserera ariko warangiza ngo kubera yuko nari mwene wanyu kubera ko nari muri ka gakundi kanyu ariko sha ubu nabonye ikintu nzira abandi bana baranasaba no ku bintu bakabihera ariko nanjye nsigaye neye neza jyubaha abo bakopine banyu tuzaruhanganiramo jihadi
ubundi njye naziraga ngo neye nabi njye umva naziraga ngo neye nabi na wansaba naki na wabona hakora na wagira gute ngo mfite indi meza ngo muduri ubu noneho do man umva abakopira banyu abakopine umwe muri mwe gute umukopira undusa gutera neza numwe kwijana noneho nzareba ikintu mwongera kumpora sha babwire ko usigaye uteye nka Miss Naomi yego mana Naomi senge nabo Naomi duteye kimwe Naomi na oya ariko ka Naomi nike mwija mana nike ya ee ubangubwire Brian amba jiha reka nange bajye bambwira ngo nikorere ku mabuno mbo nibonera akazi nge sababyanga ese undi Brian watubwiye operasiyo uko byagenze namaze none se umva nkubwire akase naze mwibariza mwaricyo ko nange mfite amatsiko umva nkubwire va muri ibyo bya operasiyo icyupfa nukubona mu nda zero ukabona ikibuno kihari ukabona namba y'twenda tweza turambera kandi vibe reka nkubaze ndebe unyitegereze ushaka mu video wanjye ushaka n'amafotanje urabona nehe nk'umukopino wewe uziko nasona ugira oya reka genda mugira se nawe nase kamene karamugira aya nawe ngira none ikibimbabaza ariko kamene reka mbabwire nyamaze nubwo tuba turi kuvuga ibintu tukabiteramo story ariko bro reka mbabwize ukuri aba bantu barenze bafite imbaraga nini mani ubonye uburyo bacamo bugufi yego uburyo bacamo ahubwo bariya ba ofisa abari aba staff bahakazi nitwo tugenda twipanganitse wajyana twicye tuzahaguma yego mana abameze bakadahumeka atera urutambwe yigize umusitiyu uri kumva ahantu wicaye hari undi muntu wahicaye ahantu DJ Brian wara DJ hari abandi bagiye ko guverinoma hari abantu aba YouTubers amba reka nkubwire ko ibintu bigiye guhinduka bigiye kujya ku murongo umva nkubwire Gia hari umu YouTubers mwiza wahozeho mbere yawe nawe uze wungamo hari aba influencers babayeho mbere nanjye nzajya hari n'abandi bazaza ntagahora gahara erega umuntu murahura ugahita ubona yabyimbye yigize umusitiyu yigize umuyobozi yigize umuntu ngo ni umuntu urenze mwana ugasanga umuntu ubamubwire ejo bundi muri kampeni ya nyuma ya gahanga yagahanga iyani haje umuntu ata telefone yiwe imbere bro arunama arayimutorera bamanukiye rimwe Diane arabikoretse warabibonye bamanukira rimwe mani uwo muntu ashaka gutora telefone mani uwo muntu aramushimira nyine yumvaga bitabo mani kubona kubura umwana wa perezida byo byonyine ubwabyo uri umudanje uri kumva ariko ugahita usanga umuntu ahangaha kubera ko ngw'imana yaguhaye iyo mana yaguhaye amafaranga n'undi yayamuha uri kumva hano biba byaratangiye muri aba bosi batatu ubu mumaje kuba aba bosi nka 50 nunyanga nzajya kwikundira undi mu bosi usigara ubwera wenyine birirwa bambaye ubukote n'ubukweto ngo ni abantu ngo barenze bicaye mu maofisi urutirugongo rwaragize rwabaye urumusitiyu urutirugongo mperezi iyo parufe yanjye njyewe kwanza niba n'umuntu njyewe niba uzi yuko uri umubosi ubaza umuntu w'umugabo uri kubaza amaparufe niba uzi yuko uri umubosi ko nayiguriye harayo wanguriye we ko nta bushobozi ufite bwo kuyagura we kemika cekarisha wayitera gute udafite ubushobozi bwo kuyagura umva ya mashyari mugira njyewe mba natumye amaparufe i Burayi wowe nta bushobozi ufite bwo kuba wayatuma tuza atuje ngo umuntu w'umugabo ngo wake amaparufe ahubwo umuntu w'umugabo utanigurira parufe reka mfate umwanya nshime mbonye agaciro kawe kuba utanagura agaparufe ndashimira ndashimira ababosi bari hano umva kemini yo disi yo ngucishije mu ijisho burya ntuzi no kwigura agaparufe ari parufe nziza zigura amadorari 250 urashobora gutuma wamba bari ngashimira urashimira abandi se umaze kubatuka nawe wa mukobwa we gakobwa ubuhe ndashimira ababosi bari hano ni ukuri muri abagaciro ndashimira ababosi baca bugufi ndashimira abakobwa beza hano baca bugufi ndashimira namwe mwa babosi mwe mufite amadeni muri banki mwenda gusara nubwo tubabona mumeze neza ko ntabwo mumeze neza ariko mwihangane
ndashimira namwe ibintu byanyu bitangiye gupfa ku munota wa nyuma aribwo tugikora umuperezida mushya mukaba mudatangiranye n'ibintu bishya mwihangane ibihombo uwiteka arahari ndabizi ko namwe final azaba arengera ndashimira abantu baba bosi baca bugufi ndashimira abantu biyoroshya imana ibaha ibongeza ndi yongera ibahereza ndi ndashimira abantu bagira amagambo mabi mu kanwa kabo kuko mutuma tumenya ubwenge tugakura no mu mutwe tukanakora cyane namwe ndabashimiye ariko nanabagaya ndashimira abantu banyambuye muri hano mwarambabaje ariko narakora ariko